Reka tubasuhuze mwese abaduteze amatwi muri amasaha y'umugoroba kuko mubizi kandi mubimenyereye uyu ni wa mwanya w'amateraniro tukaba dutangiye kandi dufite abigisha babiri turaza gusoza ku saha ya saa moya. Reka rero dushimire Imana itugejeje muri uyu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryayo kandi tuyisabe umwuka wayo wera kugira ngo aza dusobanurire ijambo ryayo kugira ngo ukuri kwayo kugire akamaro mu mitima yacu, maze nitubera mu isi umugisha tukayimurikira kubw'ijambo ryayo tuyihimbaze. Rero tugiye kuririmba indirimbo wa mbere mwene data nsanze abandija, niwe tugiye guha ikaze mu kanya gatoya, maze akomeze n'icyigisho, araza asenge maze akomeze n'icyigisho. Tugiye kuririmba indirimbo y'ijana na 66. Ayirutare rw'Imana reka nguhungireho kubw'imbabazi zawe, kera waramenewe none ubu nkwihishemo, umujinya w'Imana ibyo twakora byose n'amarira dashira byose ntibyashobora kudukuraho ibyaha, Yesu ibyo mfite byose nta mumaro bigira, sinabasha kwikiza ndagushaka ubuntu unyuhagira imbyiro, mutabazi negupfa nuko nkiri muzima, mwami nguhungireho no ku munsi w'imbere yawe. Ayirutare rw'Imana uzandeke nkwisunge. Reka noneho twakire umwigisha wacu, ni karibu dusenge. Turagushimye Data wa twese, ububeshaho abari mu isi, waturinze uduhaye amasaha guhurira imbere y'ijambo ryawe, abakiriho tugihumeka, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Bane n'abana bawe ku isi yose, uturinde udufashe iby'ingenzi bikenewe ubiduhe, ubwo turi mu isi yangirijwe n'icyaha, uduhe kurabuka Karuvari aho umunyabyaha ashobora gukirira, buri wese iby'amahirwe yabonye byo kumufumbishe, utuyobore tuvugiremo ibyo ushaka ari byo bigera ku bana bawe, mu izina rya Yesu, amena. Nk'uko babibabwiye, uyu ni wa mwanya wo kwiga ijambo ry'Imana nk'uko bimenyerewe. Turashima Imana yaturinze namwe ikabarinda abadukurikiye. Tukaba tugeze kuri umwanya w'ingenzi utari wo usanzwe mu isi. Ubwo ku isi hari byiza byinshi bihuriramo abantu, amakwe n'impfu, ariko ubuduhuri imbere yo kwiga ijambo ry'Imana. Rero uyu mwanya mwiza tugiye gufatanyirizamo kwiga, nk'uko babwiye nitwa Nsanze Abandija, tugiye kuganira ijambo ry'Imana. Insanganyamatsiko iratubwira iti wayo ngo acungure umunyabyaha, ngo umunyabyaha waguzwe ubusa agarurwe n'ubundi mu mwanya mwiza. Turabanza gusoma isomo riri mu gitabo cya Yohana igice cya 3:16, ari naryo tugomba gufatiraho twese nk'urufatiro rw'ibyo tugiye kuganira. Ijambo tugiye gusomera hamwe riranditse riti, kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Aho ni muri Yohana igice cya gatatu 16, niho atubwira ati Imana yakunze abari mu isi cyane, Imana yakunze umuntu imurema ku ishusho yayo. Mu itangira umuntu aremwa
ntiyaremwe ari umunyabyaha ahubwo yaremwe aboneye. Icyaha cyaje kumwanduza kizanywe na Satani wigometse mu ijuru, ahinduka umunyabyaha Imana yaramuteganirije. Nk'uko tumaze kubyumva, yakunze abari mu isi cyane, itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo uwizere uwo mwana wayo atazarimbuka ahubwo azahabwa ubugingo buhoraho. Itangira ry'umuntu ryari ryiza. Icyaha nubwo cyaje kumwambura amahirwe Imana yari yamugeneye, ariko Imana yamuteganirije, yaje gutanga umwana wayo nk'umucunguzi, nk'umutambyi, nk'igitambo, yaje kuba uwo kubohora. Igitabo cy'Itangiriro igice cya mbere umurongo 26 haranditse ati: turemo umuntu agira ishusho ase natwe. Umurongo peraho ni umurongo 28. Reka bareho dusoma 26 duhere kuri uwo murongo. Imana iravuga iti: turemo umuntu agira ishusho yacu ase natwe, atware amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'amatungo n'isi yose n'igikururuka hasi cyose. Imana irema umuntu ngo agire ishusho yayo. Afite ishusho y'Imana niko yamuremye, umugabo n'umugore niko yabaremye. Imana imuha umugisha. Imana irababwira iti: mwororoke mugure mwuzure isi, mwimenyereze ibiyirimo, mutware amafi yo mu nyanja. Aya mahirwe irema umuntu ku ishusho yayo. Imaze kumurema, ntiyamuremye ngo iterere aho gusa, ahubwo yamugeneye aho kuba, imugenera ibizamubeshaho, imugenera umwanya mwiza umukwiriye. Igice cya kabiri ndasoma umurongo mbere ku wa kane. Uko kuniko kuremwa kw'ijuru n'isi ubwo yaremwaga, ku munsi w'Iteka Imana yaremye mu ijuru n'isi. Kandi akatsi kose ko mu gasozi kari kataraba ku isi, n'ikimera cyose cyo mu gasozi cyari kitarakura, kuko Uwiteka Imana yari itaravubira imvura isi, kandi nta muntu wari nta gihu cyagwaga mu isi kigatosa ubutaka bwose. Uwiteka Imana irema umuntu, niyo yiremeye umuntu. Umuntu Imana niyo yamuremye wa murongo wa 7. Uwiteka Imana irema umuntu mu mukungugu wo hasi, imuhumekera mu mazuru umwuka w'ubugingo, umuntu ahinduka ubugingo buzima. Uwiteka Imana ikeba ingobyi muri Edeni, mu ruhande rw'iburasirazuba ishyiramo umuntu yaremye. Imaze kumurema, imugenera aho gutura, imuha ipariseri imukwiriye. Aha niho Adamu yabaye. Imana imaze kumurema, imukebera ingobyi muri Edeni, imwereka aho gutura. Ntiyamureka ityo gusa, ahubwo igira ibyiza imugenera. Umuntu yerera yahawe ibyiza byinshi. Imana yamugeneye, yamutekesheje neza. Irangije imaze kumukebera imbuto ziribwa, imeza n'igiti cy'ubugingo hagati muri iyo ngobyi, imezamo n'igiti cy'ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi. Noneho imaze kumurema, imugenera naho kuba, imugenera n'ibimutunga. Yamuhaye imbuto z'ibiti byose zibiribwa. Nyuma yaho imaze kumugenera imbuto ziribwa, muri iyo ngobyi inyuzamo n'umugezi ngo ajye abone n'amazi. Ubwo byose bimukwiriye, yabaye umuntu, ahabwa atura, ahabwa ibyo kurya, ahabwa n'amazi. Iyo migezi yose imaze kuyimuha, muri uwo murima wa Edeni, umurongo wa 15, Uwiteka Imana imutegeka iti: ku giti cyose cyo muri ingobyi ujye urya imbuto zacyo uko ushaka, ariko igiti cy'ubwenge bumenyeshe icyiza n'ikibi ntuzaziryeho, kuko umunsi waziriyeho no gupfa uzapfa. Imuhaye ubushobozi bwo kuba umuntu, imuhaye aho gutura muri Edeni, imuhaye ibyo kurya bizamutunga, imuhaye amazi kuko ntiyari kurya ngo abure amazi, imuhaye n'inshingano yo gukora muri uwo murima. Aho imutuje, imweretse ko ingoma yayo ifite amategeko ayigenga. Imwemereye kurya ku biti byose biri muri iyo ngobyi, imwemereye kuvoma ya mazi akayanywa, imwemereye kubaho aticaye gusa. Zeho icyo utazi uzakibona cyitwa urupfu. Imana yashyizeho ingoma nziza,
inashyiraho amategeko agenga ingoma yayo kandi ntiyata umuntu ngo abe nk'igikoresho gisunikwa ngo ahubwo yamuhaye umudendezo wose ngo yishyire yizane. Imana yamushyize muri Edeni ntiyamugize wenyine, yamuhaye umufasha umukwiriye. Yemera ko baba muri Edeni bafite amategeko bagenga. Imana mu kushyira Adamu muri Edeni ikamuha amategeko amugenga, ikamuha ibyaremwe bizamufasha, akamuha ubwenge buruta ibyaremwe byose umuntu yari agabiwe bihagije. Icyaka itarabaho umuntu yari afite umudendezo ukomeye, amahirwe umuntu yari yaragenewe turaza kuyareba n'ukuntu umuntu yayambuwe. N'icyatumye Imana itanga umwana wayo ngo aze mu isi gupfira umunyabyaha ikoresheje gutanga umwana wayo. Ariko reka tubanze turebe amahirwe umuntu yivukije. Mu gitabo cyitwa Abakurambere n'Abahanuzi turasoma aya magambo ku rupapuro rwa 31 mu cyigisho cya kabiri. Turatangira dusoma ku isubi y'iki gitabo ya gatatu. Haranditse ati: Imana yahaye umuntu amategeko amugenga nk'ikintu cy'ingenzi yagenewe mu mibereho ye. Yamaze kuremwa, amaze gushyirwa muri Edeni, Imana imaze kumuha imukwiriye byose, imaze kumwereka ko nta na kimwe mu byo yamuhaye adafite uburenganzira uretse igiti kimenyekanisha icyiza n'ikibi. Imana imuha amategeko, imwereka ingoma yayo n'uburyo agomba kwiyoboka. Yari umuyoboke w'ubutegetsi bwayo kandi nta butegetsi Imana yashoboraga kurema umuntu udashobora kwica itegeko ryayo. Yashoboraga no kubuza Adamu gukora ku mbuto yari yabujijwe. Nyamara muri icyo gihe umuntu ntiyari kuba afite umudendezo, ahubwo yari kuba ahindutse igikoresho. Ntabwo Imana imushyira gusa ngo nabeho muri Edeni maze ivuga iti ibi byose ngushyize imbere urabibonye, ntuzahangare, ikashyiraho urubibi rukomeye, igashyiraho amategeko akaze y'iterabwoba. Adamu yari gukorera Imana atinya, ariko yamushyize imbere byose, irangije iramwereka ngo ibi byose urabyemerewe, ariko kiriya kimwe ujye ukireba, ukinyire iruhande, ugikikire, uzagitinye, ntuzahangare. Umunsi wahangaye ukakiryaho, ukafata kuri kandi ugira amahoro. Ngubwo nibwo burenganzira Imana yari yahaye umuntu ngo abe umudendezo. Hatabayeho umudendezo wo kwihitiramo, kumvira kwe kwajyaga kuba ari ukw'agahato aho kuba ukubushake. Iyo abwirwa ngo hari yarazitiwe ngo yari kumutera amatsiko arungurukayo ngo ariko yamuhaye umudendezo wo kureba hose ngo ahitemo, ajya yumvira biturutse ku bushake. Uko niko umuntu yari yahawe amahirwe akiremwa. Nta gukuza imico mbonera byari kubaho. Iyo bigenda bityo rero byari kuba binyuranije n'umugambi w'Imana no kwita ku bindi byaremwe ku isi. Ntibyari kuba bikwiriye umuntu kuremwa waremwa mu bwenge, kandi na Satani yajyaga kuboneraho gukomeza kurega Imana k'ubutegetsi bwayo ari ubw'igitugu. Nk'imodoka, nk'uko imodoka yaka ari ukuyakije, nk'ingorofani ishobora guhaguruka kuyisunitse, nk'ibikoresho bindi byose bibanza gukorwaho, ntabwo ari nka telefone, ahubwo umuntu yari yahawe umudendezo wose wo kwishyira akizana imbere y'Imana mu murimo wa Edeni. Yagomba kuyitembera yose no kuri cya giti yabujijwe akakinyura iruhande. Icyo yari yaburiwe ni ugufata iryo tunda ngo arirye, ibindi byose yari yabyemerewe. Ngo iyo biba bityo Imana igashyiraho iterabwoba n'itegeko ry'agahato, igashyiraho amategeko akaze, ikamubuza ikomeje cyangwa ikamubuza kuryaho, ikarema umuntu utazahangara gucumura ngo umudendezo wo kwihitiramo wari kuba warabuze. Imana yemeye ko umuntu ashyirwa imbere ibintu bibiri. N'uyu munsi ntawe ukwiye kuyoboka Imana ku gahato, ntawe n'ukwiye kwizera Imana ku gituntu, ntawe ukwiye kubwirwa ngo yemere ku iterabwoba. Uzarimbuka, uzashya, uzahora n'umuriro w'imperuka ngo utinye icyo. Oya, urukundo ukunda Imana rugomba gutuma uyisanga nta tegeko ry'iterabwoba. Niba Imana yarabyanze ngomba kubyanga kuko ntacyo byamarira. Umuntu akabyanga ku bushake ntabyangishwe no gutinya gereza, nukora ibyaha by'ubusambanyi uzahora n'indwara zanduza, ugatinya izo ndwara n'inda z'indaro,
ariko mu mutima icyakirimo ntago ubutinya imana ntago uyikunda noneho umudendezo umuntu yerera hawe wari mugari turakomeza imana yaremye umuntu utagira amakemwa yamuhaye ibintu by'agatangaza biranga ibicumbonera ntashaka gutuma ntacyatumaga nubwo imana yamaze kurema umuntu utagira amakemwa yamuhaye ibintu by'agatangaza biranga imicumbonera ntashaka gutuma yerekera ku kibi mbese ubwo imana yari yamugeze umuntu muzima ku buryo ikibi kitarigomba kugera rukuruzi kimujyanamo ahubwo yari yarabonye inzira nziza yo kubana n'imana undi burangirira utekereza bikagarukira mu nzira ugashaka ibitekerezo bivuye ku bandi oya ngo ubwo imana yari yamuhaye mu buryo bwagutse ibitekerezo birambye kandi ishyira imbere ye ubushobozi bwose bwatuma adateshuka ku mana icyari gutuma aba umuntu w'imana igihe cyose iteka ryose imana yari yakimushyize imbere ese ni nko kubona ugeze imbere iyo umuntu ugusumbye ubushobozi aba ati ngaya amafaranga ngaya amazu ngibyo ushaka byose amashuri uzayiga icyo ushaka cyose uzagihabwa nyura muri iyi nzira gusa amahitamo dore ko ku isi abantu bahitamo ibinyuranye hari abashobora guhitamo ibidafite umumaro agahitamo ibishobora kumurimbuza nk'uko umuntu yahisemo nabi ariko imana yari yahaye umuntu ubushobozi bwose umudendezo wose yamushyize imbere kumvira kubindakemwa no kubaho kw'iteka ryose aho by'iteka ryose nibyo byazaga gutuma agira umunezero w'iteka byari kandi gutuma yiyegera igiti cy'ubugingo rero Adamu yahawe amahirwe ari we dukomokaho twese ariko icyaha kiraza kiramunyaga twaguzwe ubusa tuzacungurwa n'ubundi ntacyo dutanze iryo ni isezerano urwango urugo rw'ababyeyi bacu ba mbere rwajyaga kuba intangarugero mu ngo z'abana bayo bajyaga gutura mu isi ni ukuvuga ngo urugo rwa Edeni ubwo amahirwe ya mbere yaremwe atunganye afite umudendezo ntabwo yari umuntu usunikwa ukangishwa ngo imana yari yamuhaye umudendezo wa mbere wo kuba umuntu utunganye ubwa kabiri twasanze ko yari ari indakemwa yagombaga kwihitiramo akabonera mu mico ntabwo byose imana yari yabimugeneye yari kugira umunezero w'iteka kubw'amahitamo yo kumvira kwe ikindi imana yabatuje ahantu muri Edeni yaravuze ngo turemo umuntu agira ishusho se natwe nk'uko imana idacumura nk'uko imana itayoba nk'uko imana itibeshya uko niko na Adamu yagomba kubaho ubudacumura ubutibeshya yari afite amahirwe yo gusa n'imana mu mico ngo ayo mahirwe yose imana yari yaramugeneye noneho aho yamutuje ngo rwari urugo rwiza ngo niyo ntangarugero twagomba kubamo ngo twagomba kubaka nkawe tugatura nkawe tukanezerwa nkawe iyi miruho iri mu isi yo gutanga imitungo myinshi twubaka amazu yo guharanira gushaka aho dutura hakomeye ngo ibi byose byazanywe n'ingaruka z'icyaha ngo naho umunezero imana yari yageneye umuntu ntaguhuje n'ibingibi tuhura nabyo reka uru rugo imana yaramuhaye nago turwumve twumve amahirwe yaducitse no kuba intangarugero mu ngo z'abana bayo bajyaga gutura mu isi urugo rurimbishijwe n'ukuboko kw'imana ubwayo ntirwari kubura kuba ingoro ishimishije bitewe n'ubwibone abantu bashimishwa no gutura mu mazu y'ibitabashwa kandi ahenze cyane maze bakirata imirimo y'intoki zabo nyamara imana yatuje Adamu mu busitani amazu y'amayetaje amazu akomeye yayandi y'akataraboneka atangarirwa ngo ubwo buzima abantu bacamo ngo batera kwibona bite n'imirimo y'intoki zabo ngo ariko imana yaremye byose inzu yubakiye Adamu wa mbere umusore wayo wa mbere w'umuntu waremwe ku ishusho yayo ntabwo yashyizeho ibisenge by'amabati n'andi n'ibindi bisakara nta kindi gisenge yashyizeho ngo uretse ijuru nta yindi migani imana yashyizeho reka muyumve rwa hejuru ni nko kureba abubakisha amabati cyangwa ibindi bisakara hejuru mu gisenge ngo yagomba kureba n'ijuru yagomba kubona hejuru ye gusa nibyo byari igisenge cy'inzu ye isi n'ibiyirimo byari ikirambi saro aho yagombaga
kuganirira n'abamarayika n'Imana agomba kubana n'ibyaremwe akanezerwa nk'uko abantu bahurira mu nzu bakicara muri salo bakanezererwa salo ye byari byaremwe byabanaga nawe ijuru niryo ryari igisenge cy'inzu ye isi n'ibiyirimo byari kirambi naho amashami atoshye y'ibiti byiza yari umusego ubwo ibiti yarabyegamiraga mu gihe yabaga ari muri Edeni ibiti byose byagomba kumwumvira bikamwegera ashaka kwegamira akegamiraho uwo munezero yari awufite mbere yo gucumura inkuta z'iyo nzu zari zirimbishijwe n'ibintu by'igiciro ariyo mirimo ikomeye y'umuhanzi w'icyatwa ibyo biremwa bitagira inenge byari bikikijwe n'icyigisho cy'ibihe byose kivuga ko umunezero nyakuri utabonerwa mu kwishyira hejuru n'umurengwe iyaba abantu baha agaciro gak'ibintu bidasanzwe bakimenyereza ibyoroheje baba barashyikiranye barashyikira umugambi w'Imana yabaremeye ubwibone no kwikuza ntibijya binyurwa ariko abanyabwenge nyakuri umunezero wabo uzakomoka mu kwishimira iby'Imana yabahaye birumvikana ko Imana yatuje Adamu yari nandiye kubaka inzu zikomeye ngo ushyire n'inzugi n'amezi metarike yari nandiye kuzamura ibipangu yari nandiye kubashyira mu mujyi ukomeye yabashyize mu biti mu nyamaswa mu mbuto n'amatunda ngo aho ngaho niho bagomba kwibera ngo aho n'Imana yabashyize mu rugo rwa mbere yerera abahanzi noneho twasanze ngo ibakebera ingobyi muri Edeni muri iyo ngobyi ya Edeni bahabonye ibiti by'imbuto zose bashobora kurya bahabwa imigezi ishobora kubatunga nyuma yaho yaravuga ngo nimukorere isi muhakorere ambahaye mukore mwe kwicara ntago yari imirimo ingana niyo dukora ubu ngubu y'imiruho n'imibabaro ahubwo ngo umuruho n'umubabaro dukoreramo uyu munsi imirimo bakora abantu batujwe muri Edeni bashinzwe uwo murimo ngo bahingire ibiyirimo kandi bahurinde umurimo wabo ntawo bwo wari uruhije ahubwo wari ushimishije kandi udasaba ingufu bakoraga imirimo kuko ntabwo Imana ari inebwe n'abayiyoboka ntibaba banebwe ngo bagombaga gukora Imana yateganirije umurimo kugira ngo ubere umuntu umugisha umukomeze ibitekerezo n'umubiri kandi yunguke ubwenge umurimo gukora ngo bikomeze umubiri bikomeze intekerezo bijyungura n'ubwenge naho wicara adakora ari mu mubiri ari mu bwenge hose arahumba mu gukoresha ibitekerezo n'imirimo y'amaboko ni imwe mu bya Adamu yaboneyemo umunezero uruta iyindi yose mu kubaho kose igihe yarataracumura Adamu mu gukora niho yanezererwaga cyane kuruta ibindi byose kandi namwe abo turi kumwe dukurikiranye iki kiganiro turi kwigira hamruzi ngo abone amafaranga nta ndwara zariho ngo abone kuzigamira kuja kwa muganga muri Edeni nta na kimwe kibi cyari gihari nta bukene yagomba gukorera n'abana ntiyari afite abamusumbya ubushobozi kuko ibari imbere y'Imana ariyo mwarimu ngo ashakire amashuri ariko gukora Imana yabigeneye umuntu kuva muri Edeni ngo bimuheshe umunezero na Adamu wakoresheje amaboko ye ngo byamuhaye umunezero uruta iyindi yose mu kubaho kwe kose igihe yabaga ataracumura ariko ubwo yari amaze gucumura yirukanwe hagati hahandi hari hatuje hanejeje ahatirwa guhinga ubutaka butari bukirumbuka kugira ngo ashobore kubona ibimutunga bya buri munsi umurimo ye waruhabanye cyane n'uyo yakoraga akiri muri Edeni wamurindaga ibishoko kandi ukamubera isoko y'umunezero ababona umurimo nk'umuvu ntiyaremye umuntu ngo abeho gusa adakora niyo mpamvu gukora ari byiza none abona ubushobozi bwo ku isi waba ubonye kwabonye abakozi bashobora kuba mu rugo ntukabaharire ngo bakore usigare ibyo bakora ajye ufatanya nabo nawe ukore kuko gukora ni umugisha imirimo ushobora gukora abakozi bakora nawe yikoreho rero gukora ni byiza Imana yabigeneye umuntu mwitangira Imana ntiyerekeye umuntu aho gusa noneho ikindi Imana yabakoreye ngo yari yabahaye ishuri rigari ryo kwiga ngo bari barahawe umudendezo wo kumenya ntabwo bari abo kwicara ngo bakore imirimo gusa ngo yari yabashyize mu ishuri ryayo ngo bamenye Imana yari yabagendeye kuba abanyeshuri bagomba kwiga byinshi ngo bagomba gukomeza gukuza ubuhanga n'ubumenyi nk'uko bitubisoma mu gitabo cyitwa Uburezi ndetse na ahangaha turaza gukomeza kubyiga kubisoma Imana yari yabagendeye ibyiza mu gitabo cyitwa Uburezi naho haraza kutubwira icyo Adamu yari cyo biganza by'umuremyi yasaga n'umuremyi
n'umuremyi we mu mpagarike mu bwenge no mu by'umwuka. Kandi umugambi w'Imana wari kugira ngo uwo uko umuntu azakomeza kubaho abari nako agenda arushaho gusa nayo arushaho kurabagirana ubwiza bw'umuremyi. Ubuhanga bwe bwose bwashoboraga gukura. Niwe waremye, niwe wabwiye ngo inite amazina ibyaremwe byose. Niwe wamenye gutandukanya ibiti by'amoko yose. Niwe wamenye gutandukanya inyamaswa zo mu ishyamba zose. Niwe wamenye gutandukanya amatungo n'inyamaswa zo mu ishyamba. Nta na hamwe umuntu yagombaga kuba ngo habe nk'injiji ngo ahubwo ahantu hose Imana rera mugeneye umwanya urushije iyindi yose kuba mwiza. Rera Adamu yari afite ubuhanga. Imana yari yamuhaye ishuri rikuru. Yagombaga kuryigiramo. Ubuhanga bwe bwose bwashoboraga gukura. Bugahora bwiyongera mu mbaraga no mu bushobozi. Mushatsi. Yari yabashyize urubuga rugari imbere yabo. Ngo bige babahanga. Ubumenyi bwabo bwiyongere. Bakomeze bakurikirane iby'Imana yaremye. Ngo nta kimana yera bagomwe muri byose. Ibahaye gutura. Ibahaye inshingano. Ibahaye umudendezo. Mu buryo amahirwe ahebuje yari afite kwari gushyikirana n'Imana imbona nkubone umutima wegeranye n'uw'umuremyi we. Iyo aza gukomeza kuba indahemuka ku Mana, ibyo byose byari kuba iby'iteka ryose. Adamu yari gukomeza kunguka ubutunzi bushya bw'ubumenyi mu bihe byose, agakomeza kuvumbura amasoko afutse y'umunezero, akarushaho kwiyumvisha, kwiyungura ubwenge no gusobanukirwa imbaraga n'urukundo by'Imana. Ubwo yari kuba muri kaminuza gukomeza kwiga iyobokamana. Yari kwiga Imana akagenda yimenya uko umunsi ukwiye n'uko wije. Ngo yakomeje kubana n'Imana akarushaho gusobanukirwa byose. Yari kurushaho gusobanukirwa umugambi wo kuremwa kwe. Kandi akarushaho kurabagirana ubwiza bw'umuremyi. Ariko kubwo kutumvira byose yarabibuze. Bitewe n'icyaha gusa n'Imana bikomwa mu nkokora. Ubwo nibwo yari agiye kuzimira ngo ubwo byashuri wiga wunguka. Ntacyo yari gukomeza kubaza Imana, ahubwo imyo byose Imana yimushyize imbere ngo yunguke ubumenyi. Dukomeje muri cya gitabo, muri iri shuri Imana yari yabateganirije naryo. Iyo baza gukomeza kuba indahemuka ku Mana, Adamu na mugenzi we bari kwigarurira isi. Nubwo ngo ntibari kuba muri Edeni gusa, ahubwo isi yose bari kuyizenguruka. Isi yari kuba iyaba kuko Imana yari yayibahaye. Iyo bakomeza kumvira gato gusa ako bananiwe ko kuryitunda kabambuye kuba abami n'abategeka b'isi yose, bari bafite kugenzura buri kintu cyose nta mupaka. Aribyo mu ijuru bari kujya bapanga bati uyu munsi turiga inyenyeri, ejo tuziga izuba, ejo bundi tuziga imigezi, tuziga inyamaswa, tuziga Imana. Ngo bari gukomeza iryo shuri ryabo ubutaruhuka. Nta na hamwe Imana yari kubakinga, nta na hamwe yari kubahisha hose bari kuhamenya. Intare n'umwana w'intama byarishaga hamwe hafi cyangwa bikiryamira ku birenge byabo. Inyoni zinezerewe zakiniraga iruhande rwabo zitabatinya, kandi ubwo indirimbo zazo zinoze zinogeye amatwi zazamukaga zisingiza umuremyi. Adamu na Eva bakikiranya nazo bishimira data wa twese n'umwana. Inyoni zateraga indirimbo yo gusingiza Imana, Adamu akamenya ijwi ry'indirimbo z'inyoni. Inyoni zikaririmba mu majwi yazo, Adamu akajyana nazo kuko yari umuhanga ufite ubumenyi bwinshi. Akamenya inyoni zirwigira icyo zishatse kuvuga. Akazamura ijwi ry'umuntu rivuga, n'inyoni ziririmba mu majwi yazo, bose bagahimbaza Imana n'umwana wayo. Abo bantu b'intungane ntibari abana bera gusa bemerwa n'Imana, ahubwo bari abigishwa bahabwa amabwiriza y'umuremyi nyir'ubwenge bwose. Bagendererwaga n'abamarayika, babasuraga n'abamarayika, ni bakomora ku giti cy'ubugingo, kandi ubwenge bwabo bwari munsi y'ubw'abamarayika ho gato. Namwe murumva ko inkomoko y'umuntu yarahenze. Ubwo turi gusubira muri amateka yose y'uko umuntu yabayeho, nuga ngo twongere dusubize amaso inyuma turebe aho tugeze muri ubuzima bw'imperuka. Aho buri wese areba akamenya ngo burya icyaha cyaratwambuye. Aho umuntu yibagirwa n'ibyari bimwegereye, aho umuntu yanga ibyiza agakunda ibibi, aho Imana yari yaduhitiyemo ibyiza gusa umuntu yahisemo ikibi, nicyo gifite umwanya munini. Rero ubwo umuntu yarazimije, ariko turi kwigira hamwe ko
twaguzwe ubusa satani yatuguze igiciro cyoroheje ariko imana yaduteganirije agakiza ku buryo tuzacungurwa nta kindi dutanze uretse imana y'umwana wayo umuntu yazimije ibyiza byinshi yarafite ubwenge buri hafi bw'abamarayika ho gato imana igenga byose kandi ibeshaho byose yabaheshuriye amayobere y'ibyari mu isi ibitangaza by'ubuhanga yari yarahaye Adamu na Eva ubumenyi buhanitse bwo kumenya amategeko agenga ibyaremwe n'imikorere yabyo ari byo bushakashatsi bamaze imyaka 600 babiga abashakashatsi bo ku isi bari gushakisha ubwenge inyenyeri bagendera mu kwezi bari gushaka ubumenyi bw'ikuzimu n'ubwo mu kirere ibintu byose bashaka kubimenya biza amashuri ariko Adamu w'Imana yari yabimuhishuriye ku buntu yari umunyeshuri wize amashuri yose nta garidiyene nta primere na segondere we yabanje gutangiriramo ahubwo Imana yari yarabaye umwarimu wabo ubigisha ubumenyi bwose ayo mahirwe bo bari bayafite igihe abashakashatsi bo mu isi ngo bamaze imyaka 600 babyiga bagiranaga ikiganiro n'ibibabi kagera ku gita kaganira n'ikibabi akamenya kuvugana nacyo murumva ko yari umunyeshuri wagutse indabyo n'ibiti amenyereye yaramenyeranye na buri kiremwa cyose uhereye ku bifi nini bya yatani byo mu nyanja ukageza ku dukoko duto tuguruka mu kirere Adamu murukumva ko yaganiraga na byose kuko ari we wari waragiye abyita amazina yarazi kamere y'imico yabyo byose nibyo bikunda ikuzo ry'Imana yo mu ijuru imibumbe itabarika nuko ikurikirana uko bice binyuranamo amayobera n'umucyo n'amajwi amayobera n'amajwi n'amanywa n'ijoro ibyo byose byari bimwe mu byo ababyeyi bacu ba mbere bagombaga kwiga ayo ni amahirwe ya mbere turi kurebera hamwe amahirwe umuntu yari afite yambuwe n'icyaha ariko kugurwa ubusa umuntu akazimirira atari akwiye kuzimirirwa mbese ni ugufata iby'igiciro ukabigurana bigayitse uko niko Adamu byamugendekeye igihe Imana yari yamuhaye amahirwe menshi ngo Satani yabambuye ayo mahirwe izina ry'Imana ryari ryanditswe ku bibabi cyose cyo mu ishyamba no mu kirere mbese Imana bayigiraga aho bageze hose ku byatsi basangaga Imana ihanditse bagera ku mabuye ku gasozi bakabona Imana ihanditse bumva ijwi risohotse ry'ibyaremwe bakumva ari Imana ivuze inyenyeri bayireba bakabona ari Imana ivuze isi bayigendagamo babona Imana gusa umwuka wo mu kirere ndetse n'uwo bahumekaga bumvaga ari Imana gusa ikirere cyose bakibonaga mu Imana gahunda no guhuza bigaragara mu irema byerekana ubwenge n'ubushobozi by'Imana bitagira akagero hari byinshi byareherezaga imitima yabo kuzuzwa urukundo kandi bigatuma bagaragaza ishimwe ryabo iyo baza gukomeza kugendera amategeko y'Imana bajaga guhora bunguka ubushobozi butuma ubumenyi ibyishimo urukundo byabo byiyongera uko bwije n'uko bukeye bajaga gukomeza kunguka ubutunzi bw'ubumenyi bakavumbura amasoko mashya aturuka ku munezero kandi bari gukomeza kubona uko babana n'Imana bari gukomeza kunguka ariko ntabwo umwanzi yabikunze ariwe Satani wigometse mu ijuru ngo yabonye abuze umwanya wo mu ijuru ngo ategure igitero cy'ukuntu amahirwe ahombye mu ijuru nawe ajye kuyahombya ubu waremwe ku ishusho y'Imana yateguye urugamba rwo kurwanya mu ijuru arwanya Imana na Yesu arananirwa aratsindwa kimwe cya gatatu cy'Amerika kibayobotse kimuyobotse bacanwa nacyo bajugunywa mu isi biranditse mu byahishuwe ngo igice cy'ibyahishuwe cya 12 turasoma dore ku murongo wa 7 haratubwira uko byagenze no mu ntambara za Satani yarwaniye mu ijuru akananirwa n'umugambi afite kuri uyu munsi kugira ngo nako tumenye ngo amahirwe tuyatwesha kuba Yesu ari we mucunguzi wacu ari we mutabazi naho wundi umuntu yaguzwe ubusa yiyatse amahirwe yari afite kubera icyaha mu ijuru habaye intambara Mikayeli n'abamarayika batabara kurwanya cya kiyoka icyoka kirwana n'abamarayika bacyo ntibandesha kandi mu ijuru habone hakibone mu isi abamarayika bacyo bajugunywana nacyo numva ijwi rirenga rivugira mu ijuru riti none agakiza karasohoye gasohoranye n'ubushobozi bw'ubwami bw'Imana yacu n'ubutware bwa Kristo wayo kuko umurezi wa bene data ajugunywe hasi
wahoraga barega ku manywa na nijoro imbere y'Imana yacu. Nuko bamunesheje amaraso y'umwana w'intama n'ijambo ryo guhamya kwabo, ntibakunda amagara yabo, ntibanga no gupfa. Nuko rero wajuru we, namwe abaririmo nimwishime, naho wasi we, nawe wanyanja we, mugushigishano, kuko Satani abamanukiye afite umujinya mwinshi, azi ko afite igihe gito. Uyu niwe mujinya amanukanye, ategura urugamba, abona ko ahombye ijuru. Ugati ubwo mbonye muhombye ijuru, ntabwo ndi buhombe ijuru n'isi, ubwo isi n'ijuru umwemo ntagifite amahirwe yo gusubira mu ijuru, nanjye ndashaka abo dufatanye. Ngo nibwo yateguye igitero cyo gucumuza umuntu, ategura uburyo umuntu yacumura, Imana ikamwanga, akibera inshuti ya. Ngo ariko abamarayika babahaga umuburo, babwira bati hari marayika waguye, yaraciwe ari muri iyi si, ari hano mu isi muramenye, ntimugatandukane, mutazahura nawe, akabagusha akabageza aho nawe yageze. Koko uwo mugambi we waje kugerwaho Eva ubwo yatandukanaga n'umugabo we, kuko tubisoma mu gitabo cy'Itangiriro. N'ubundi amahirwe uko yabacitse niko byagenze. Igice cya gatatu turasubiramo ati inzoka mu gitabo cy'Itangiriro igice cya gatatu here ku murongo ubanza. Inzoka yarushaga uburiganya inyamaswa zo mu ishyamba zose Uwiteka Imana yaremye. Ibaza uwo mugore iti nukuri ko kw'Imana yaravuze iti ntuzarye ku giti cyose cyo muri ingobyi. Uwo mugore arayisubiza ati imbuto z'igiti cyo muri ingobyi twemererwa kuzirya, keretse imbuto z'igiti kiri hagati muri ingobyi nizo Imana yatubwiye iti ntimuzazirye ntimuzazikoreho mutazapfa. Aho ni ikiganiro cyatangiriye. Satani ntiyari kwigaragaza nka marayika waguye mu gihagararo cye, ngo ahubwo yarishisha nawe ntiyamenya ko yahuye n'igishuko. Ngo ubwo yagendagendaga muri uwo murima aza guhura n'inzoka. Muri uwo murima wa Edeni niho Eva yatandukaniye n'umugabo we, itegeko bari barabwiwe ngo ntibagatandukane yarirenzeho. Aza guhura n'igishuko koko cyaje kumugusha, kituma ingaruka zigera ku isi nk'izo tubona uyu munsi. Ubwo reka dusome n'ubundi muri igitabo cyitwa Abakurambere n'Abahanuzi. Icyo dusoma n'ubundi aho twari turi gusoma, aho dukurikizaho tukamenya uko amahirwe yabacitse. Mu gitabo icyo twasomaga cy'Abakurambere n'Abahanuzi turasangamo amagambo atubwira ati ubwo amahirwe yari afite twamaze kumva ko yari meza, yemwe yari abereye meza mu buryo bwose. Nuko bimera bitya ipaji ya 34 yaranditse ati kuko yari ataracyemererwa mu mugambi mushya wo kurimbura ikiremwa muntu. Ntiyaraga ifite ubushobozi bumusubiza mu ijuru, ntiyaraga ifite uburyo ajya kuvurunga iby'ijuru, ahubwo yagambiriye guhindura gahunda yo kurwana. Avuga ati bwo Imana ntagishoboye kongera kuyitesha umutwe, ntagifite uko nahangana nayo, reka mpindukire uyu yaremye ku ishusho yayo. Iki kiremwa kiyinejeje abari cyangwa abaha ibitero. Yiyemeje kuvutsa Adamu na Eva umunezero n'amahoro bari bafite muri Edeni nk'uko nawe yari yayabuze iby'iteka ryose. Ubwo nibwo bugome bw'umwanzi, aribyo tumaze gusoma ngo yamanutse afite umujinya mwinshi, azi ko afite igihe gito. Ni umunyamujinya ahora n'uburakari, nta n'abamukorera ngo babe benshi ku isi bamunyure aseke, ngo ajya aseka gusa ngo ari kwica cyo umuhigo. Wari mu ruhande rwa Kristo yamugarukiye. Iyo umuntu acogoye akava mu byizerwa agakora ibyaha yangaga akabihindukirira akabijamo, ngo Satani amurebana ijisho ririmo uburakari, nta gitwenga agira, nta mahoro agira, kuko azi ko yavuye aheza atazasubira, ngo ajya anezezwa no kubona rundarunze abantu bari inyuma ye ngo yitege kurimburanywa nabo. Ngo amaze kumenya ko abuze amaherezo meza n'amahoro yo mu ijuru n'umunezero waho, ngo yagambiriye ko n'umuntu agomba kubibura. Ayobowe n'ishyari yiyemeje kubatera kutumvira, maze abazanira igishinja n'igihano cy'icyaha. Arabacumuza, amaze kubacumuza basigarana ubwoba bw'ibyo bakoze. Urukundo rwabo yaruhinduyemo kutiringira Imana, maze indirimbo zabo zo gusingiza zihindurwamo kugaya umuremyi wabo. Ubwo murumva ko ibyiza babonaga mu Mana arabyanduza. Satani ni umugome, icyakiranduza
cyakimeze nk'ibyondo noneho Satani niwe wabambuye amahirwe bari bafite ngiye Eva yategeraga amatwi inzoka ngo agahangara kumviriza kumva ko iri kuvuga ngo ntiyari gutekereza ko ari inzoka gusa ngo yari guhitamenya ko ari wa mumarayika waguye ngo kubera icyaha cyari cyamaze kwinjira mu mutima ngo yagize amatsiko atega amatwi inzoka imuganiriza uko ishobora kose imwereka ko icyo giti ari cy'Imana yabagomwe kubaramutse bakiriye bagira ubwenge bungana n'ubwayo ndetse ko no gupfa batazapfa ikiganiro baganiriye cyabaye kirekire ngo amahirwe ngo Eva yagombaga kumenya ngo yagomba kuyamenya ari uko yumvise imvunzo kivuze kandi itarigeze ivuga mu buzima bwayo bwose ngo ariko kutagira amakenga y'icyo byatumye yumviriza arahangara yigibuka yakoze icyo atarakwiye gukora kuko bari baraburiwe nk'uko tubisoma abamareka bari baraburiye Eva kwirinda gutandukana n'umugabo we igihe bahugiye mu mirimo yabo ya buri munsi kugumana nawe byajyaga n'ibyamurangazaga aragenda mu viruhande amaze kwibona wenyine yumviye ko akaga kamusatiriye yumvise ko akaga kamusatiriye ariko arikomereza yumva ko afite ubwenge buhagije n'imbaraga zo kumenya ikibi no kukirinda agitera intambwe arenze umugabo ati kandi nkoze amakosa ubwo ntandukanye nawe wabona bimbayeho ibyo batubije byamfata ngo umutima nama wawe mubwiye vuba ngo ariko yumva nawe yihagije ubwo ari mukuru ngo yumva nawe akuze ku buryo ntacyo byamutwara aramutse we nabyo afite uko yabyikiza nuko agitera intambwe atakibuka inama bamareka bamugiriye Eva yisanze ahagaze imbere ya cya giti Imana yababujije maze bimutera amatsiko cyane nawe kuko ibyo yari yarabwiwe ko adakomba guhangara ngo icyaha cyamuyoboye aho yari yarabujijwe byabinda abantu babuza iyo umwana umujuti ibi bintu nubikora nzagukubita nzaguhana ntuzakoreho ntuzagira amatsiko ntabwo byemerewe yihutira guhengereza iyo maze kuvuga ngo ibintu ni bibi nibwo amatsiko baba menshi Adamu nawe yari na Eva bari barabwiye ko igiti bakitakemere kukigera imbere ko badagomba kugisoroma ngo bakiryeho Eva nawe muri izo ntege nke zamufashe ngo aho yihutiye bwangu yihutiye munsi ya cya giti kimutera amatsiko amatunda yacyo yari meza cyane maze yibaza impamvu Imana yakibabujije umushukanyi rero ababonye akito kurimo kugenzura intekerezo ze yaramubajije ati ni ukuri koko Imana yaravuze ati ntimuzajya ku giti cyose cyo muri ingobyi Eva ntabwo ibyo yarabajwe n'inzoka ariko Imana yari yarabwiye ntabwo yavuze ngo ikiti cyose ahubwo aravuga ngo byose murabyemerewe utse kingiki gusa gitandukanye ibyiza ikiza n'ikibi Eva aratangara yumvise ibyo nurezaga ari byo bivuzwe ariko inzoka ikomeza kumuryarya mu ijwi ryongorera riryohera amatwi imubwira ukuntu afite ubwiza buhebuje kandi ibyo yamubwiraga byari binejeje aho guhunga ngo agende akomeza kuzariraho yumva iby'inzoka ivuga iyo nibura aza kuvugishwa n'ikiremwa nka marayika ubwoba bwe bwari kwiyongera ariko ntiyigeze yumvisha ko inzoka itangaje yabasha guhinduka igikoresho cy'umwanzi wacumuye akajugunywa mbese yatekerezaga ati yaba ari ikiremwa kimeze nk'umuntu kimeze nka marayika wumva nirukanze kubera abari marayika mubi wagunyije kumvugisha ariko inzoka agasimba ko mu ishyamba kakandi tuzi natwe ntabwo mbese akabonye ko nta kibazo kikarimo kumwanzi adashobora kugakoresha mu gusubiza ikibazo cy'umushukanyi Eva yagize ati imbuto z'ibiti byo muri ntimuzazigeho ndetse ntimuzazikoreho kugira ngo mutazapfa inzoka ibwira umugore iti reka da ntimuzapfa ahubwo Imana nizo izi ni yuko umunsi mwaziriyeho amaso azahumuka mukamenya mukamera nkayo mukamenya gutandukanya ikiza n'ikibi ikiganiro cyarakomeje kugeza igihe Eva yumvise koko ibyo abwiwe byaba ari ukuri ngo ntabwo yashidikanije yageze igihe arabyakira kugeza igihe inzoka yamwemereye ati nanjye ubwanjye nabiriyeho iki giti nanjye nakiriyeho yewe ntiyamubwiye ko yaguye avuye mu ijoro bwamweretse ko kuzi ryabo byamugize umunyabwenge aravuga ati nanjye nakiriyeho umunsi mwazire muzagira ubuhanga n'ubwenge ngo byatumye Eva nawe yumva atsinzwe arakira ararya asoromaho ashyira umugabo we ngo ageze imbere y'umugabo we
mureka mwumve uko Adamu yarwanye intambara ariko akaza yamugeneye ubwiza rera muhaye bwari gukomeza kuba ubwa wenyine. Mu maso ya Adamu hagaragaje umubabaro ubwo yamubonaga, yarumiwe kandi agira ubwoba. Yasubije Eva ko uyu agomba kuba ari wa mwanze babwiwe, kandi ko kubw'urubanza rw'Imana Eva agomba gupfa. Ubwo twageze kuri paji ya 37, ntabwo ati uyu mudamu yahangaye, iby'Imana yatubwiye birenzeho. Ubu iby'Imana yavuze noneho urubanza rw'Imana rushobora kugera kuri Eva kandi no gupfa agapfa. Eva amusubiza amuhatira kurya kwitunda, kandi amusobanurira ko atazapfa nk'uko inzoka yari yabimubwiye. Muri we Eva yumvaga ko hari icyahindutse cyerekana yuko Imana itanejejwe n'ibyo yakoze, ahubwo yumvise ibinezaneza byinshi bimusabye wese kandi bimuzaniye ubugingo bushya mu mubiri we. Ntabwo nigeze mbigira kuva twabana, ahubwo gira vuba uryeho nawe wumve. Ntabwo yumvaga ibyo yaguyemo nk'icyaha hari ingaruka bimuteye, ahubwo ngo yakomeje kubwira umugabo ko ibyo ari kumva mu mubiri we no mu ntekerezo ari byiza, kuko inzoka yamubwiye ibikwiriye kwitabwaho. Adamu yasobanukiwe ko umufasha we yari yamaze kwica itegeko ry'Imana, ubwo yirengagizaga icyo Imana yababujije, kandi icyo cyari ikigeragezo cy'ubudahemuka bwabo n'urukundo bakunda Imana. Yagize intambara y'ibitekerezo muri we. Yababajwe n'uko yemereye Eva kugenda akamuva iruhande, ngo yaricuje avuga ati kandi uyu mudamu iyo mutangire mubuza ibi byose ntibiba bibaye, tari ku bundi byarangiye nta kindi nabikoraho. Ngo yari mu ntambara, yababajwe n'uko Eva yari yemereye Eva kugenda akamuva iruhande, ariko ubwo byari byarangiye yagombaga gutandukana n'uwari ibyishimo bye. Mbese ni gute byari kumushobokera wo hejuru umuntu yajyaga kugerwaho iyo akomeza kumvira Imana, nyamara ntiyita kuri iyo migisha yose kuko yari afite ubwoba bwo kubura Imana imwe rukumbi yamurutiraga izindi zose. Ati Imana yaravuze ngo tuzabaho neza, tuzaba abanyabwenge, byose yarabyibutse yabishyize ku rutonde asanga ari byiza Imana byamubwiye ko ari ukuri. Ariko yareba Eva avuga ati nk'uyu mpumbe Eva nahomba Imana, ngo byatumye Adamu atsindwa kubw'urukundo yakundaga umugore we. Urukundo, ishimwe no kubaha umuremyi, byose yabirutishije urukundo yakundaga Eva. Yari urugingo rwo mu ngingo ze, ubwo rero ntiyajyaga gushobora kwihanganira gutandukana nawe. Ntiyibutse ko nyir'ubushobozi butarondorwa uwamuremye amukuye mu mukungugu akamugira ikiremwa gihebuje, kandi kubw'urukundo yakundaga umufasha niba agomba gupfa bagomba gupfana. Yaribwiye ati aho none ibyo yanzoka y'incakura yavuze ntibyaba ari ukuri. Eva yagaragaraga nk'ufite uburanga buhebuje imbere ya Adamu, nk'uko yamubonaga na mbere yo gukora iki gikorwa cyo kutumvira. Eva yamweretse urukundo ruhebuje ruruta mbere hose. Nta kimenyetso cyerekana urupfu icyo ari cyo cyose cyagaragaraga kuri Eva, maze Adamu ahitamo guhangana n'inkurikizi. Adamu afata iryo tunda ahita arirya bunguri. Uko niko amahirwe yavuye mu biganza by'umuntu, amahirwe Imana yari yaramugeneye angana no kuryitunda, amahirwe Imana yari yarahaye umuntu azamuha kubaho iteka akaba umwami w'isi ayamburwa no gucumura, kuko Adamu yari yahuye na Satani, na Satani yashutse umugore we, ubwo amahirwe aba avuye mu biganza. Nuko turi kubirebera hamwe, Imana yahisemo gutegura umucu, ariko ubwo umuntu we yiyatse amahirwe. Noneho muri cya gitabo cyitwa Uburezi ngo amahirwe twagombye kubona, nkuko twasomye ngo Imana amahirwe Imana yarageneye umuntu yabaye amucitse, Imana imugenera ubwa kabiri ikindi kizamufasha. Turasoma ahandi kwa tugeze yahindutse umuntu upfa amaze gucumura. Nyamara inyoko muntu ntiyerekewe mu bwihebe butagira ibyiringiro, mu rukundo n'imbabazi byayo bitagira akagero. Imana yari yarateguriye inama y'agakiza no guha umuntu amahirwe ya kabiri. Rero Imana yongeye kumuteganyiriza umurimo wo gucungura umuntu warugendereye kugarura ishusho y'Imana mu muntu.
twasomye ngo Imana yakunze abari mu isi cyane itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera atarimuka ahubwo azahabwa ubugingo buhoraho. Uwo mwana wayo w'ikinege ari we Yesu Kirisitu yavukiye Betere mu muvure w'inka, yaje yambara ishusho y'umuntu, yambara umubiri w'umuntu, yemera kuba mu isi zose ari inzara Yesu yahanganye nayo. Inda Adamu yatsindiweho niyo Yesu yatsinze igihe yageragezwa na Gasatani mu butayu. Kugarura ishusho y'umuntu y'Imana mu muntu Yesu nibyo byamuzanye. Icya kabiri ngo yacyari kimuzanye mu gucungura umuntu ni ukumugarura mu bwiza butunganye yari yararemanywe. Ya mahirwe ya mbere umuntu yari afite mu irema Yesu yemeye kuza, kuko biranditse ngo umuntu wese yari muri Kristo Yesu aba ari icyaremwe gishya. Kuba icyaremwe gishya nibyo byari bizanye Yesu ngo umuntu yongere avugururwe abe icyaremwe gishya bitewe n'amaraso ye. Icya gatatu ni uguteza imbere imikurire y'umubiri, ubwenge n'ubugingo bwe, kugira ngo umugambi Imana yari ifitiye umuntu ikimure mugerweho. Rero Yesu yaje nk'incungu, umuntu yatakaje agaciro, umuntu yatakaje amahirwe, ariko Yesu yaje gucungura umunyabyaha. Ye atubereye ahera cyane adusabira. Arashaka ko umuntu yaguzwe na Satani ubusa agomba kuvayo. Igihe kimwe yageze kubitwa Zakayo mu gitabo cyitwa yageze kwa Zakayo, turasome iri somo ngo tumve icyazanye Yesu. Mu gice cya 19 yageze kwa Zakayo, ya Zakayo yumvise inkuru bya Yesu ajya kumushaka kugira ngo twumve uko Yesu cyamuzanye ari gukiza umuntu ngo ava mu bubata bw'icyaha. Satani yambuye umuntu ubushobozi bwose ngo yari amaze kumugira uwe burundu ngo Yesu aza kwitambika hagati y'umuntu na Satani. Ariryo somo ryanditse mu gitabo cy'Itangiriro 3:15, nzashyira urwango hagati yawe n'uyu mugore no hagati y'urubyaro rwe. Yesu yaje kwitambika hagati y'umuntu na Satani. Uwizera Yesu wese akamurabuka ku musaraba, nk'uko yabivuze ngo n'Imana iko hejuru nzirereza abantu bose, ngo amahirwe dufite ni ukongera gutekereza ngo icyaha kitugejeje tugatekereza agakiza k'umwana w'Imana yatuzaniye. Ngo igihe Zakayo yumvaga inkuru z'ibya Yesu, kubera yari mugufi ngo yari huse ajya kurira igiti, Yesu ageze munsi y'igiti aravuga ati, ururuka Zakayo, uyu munsi ndarari wawe. Abantu batangazwa no kubona Yesu agambiriye kujya kurari wawe w'umunyabyaha. Arabasubiza ati, icya gitabo umurongo ngiye gusoma ni 9 ati, Yesu arababwira ati, uyu munsi agakiza kaje muri iyi nzu, kuko nawe uri umwana wa Aburahamu. Kandi umwana w'umuntu yazanywe no gushaka no gukiza icyari cyazimiye. Icyazanye Yesu mu isi uwari wazimijwe n'icyaha cyakomotse ubugingo bwe abangwe ku musaraba. Yesu yaje gukiza no gushaka icyari cyazimiye. Muri Luka igice cya 9:55 naho akatubwira uko Yesu cyamuzanye nta kindi. Haranditse ati, igihe kimwe Yesu yaremwe n'abigishwa be ngo banga kubacumbikira, abigishwa bati, mureke dutege ku muriro uve mu ijuru batwige nk'uko Eliya yabitegetse. Yesu arabasubiza ati, 55 icyo gice cya 9, ariko arahindukira arabacyaha ati, ntimuzi umwuka uba ari mu uwo ari wo, kuko umwana w'umuntu ataje kurimbura abantu ahubwo yaje kubakiza. Icyazanye Yesu yaje gukiza abatwawe na Satani. Abari imbohe z'icyaha Yesu yaje kubabohora. Yamanitswe ku musaraba kubw'abanyabyaha. Uyu munsi amahirwe ni ayacu, kuko biranditse mu rwandiko rwa Yohana igice cya kabiri cy'urwandiko rwa mbere rwa Yohana, aho twaguzwe ubusa Satani akagura umutima w'umuntu awuguze kumushyeshyenga no kubeshya. Aho Adamu yatanze igihe cye n'imbaraga ze akabigurisha Satani, ngo Yesu yaje n'abato, bana banjye bato ndabandikira ibyo kugira ngo hatagira umuntu ukora icyaha. Icyakora ntihagira umuntu ukora icyaha. Dufite umurengezi kuri Data wa twese, ni we Yesu Kirisitu ukiranuka. Ubu ni we mpongano y'ibyaha byacu, nyamara si ibyaha byacu gusa, ahubwo ni iby'abari mu isi bose. Rero Yesu yaje gukiza abanyabyaha, ntiyaje gutoranya, nta rubibagira, ahubwo yaje gukiza abari mu isi bose, abazungu n'abirabura, abakire n'abakene. Ntabwo agira igihugu, ntagira amoko, ntagira imipaka, ngo ahubwo ku isi hose Yesu yaje kubakiza. Ngo yashyizeho idini itarobanura abantu ku butoni. Yesu ntazi ubwoko, Yesu ntazi abakire n'abakene, ngo abari mu isi bose yaje kubashaka. Kuko byananditswe mu gitabo cyitwa Rengera Ubuzima ya mbere, ngo imico iranga Yesu nigomba kuranga abamwemeye bose, bakaba mu isi bazi ko babohowe, bavanywe mu bubata bw'ikibi, ahubwo babonye umudendezo muri Yesu. Kuko uko Satani yaguze umuntu ubusa akamwambura amahirwe yari afite,
uko niko Yesu nawe yiteguye kongera kubasubiza mu mwanya mwiza. Rero ubuzima bwacu bwambuwe kana umurongo 17 ngo umuntu wese yari muri Kristo Yesu abari icyaremwe gishya, ibya kera babishize dore byose babihindutse bishya. Twese turarikirwa kwegera Yesu nk'umucunguzi wacu, tukamusangana ibyaha byacu uko byakabaye, tukamenya ngo Adamu wa mbere yaguye, Adamu wa kabiri yaje kuhadukiza. Dufite Adamu wa mbere ariwe dukomokaho kumubiri, ariko tukaba dufite na Adamu wa kabiri ukomoka mu ijuru ariwe Yesu Kristo, nk'uko byanditse mu Bakorinto ba mbere 15. Imbaraga Adamu wa mbere yakoresheje ava mu byizerwa, ngo Adamu wa kabiri yakoresheje imbaraga zirutizo agarura abantu mu shusho y'Imana. Rero tugomba kwakira Adamu wa kabiri kuko ariwe incungu y'abanyabyaha. Nk'uko tunabisoma tujya gusozereza kuri Adamu wa mbere n'uwa kabiri, turashaka kurarikirwa kwerekera kuri Adamu wa kabiri kuko ariho agakiza kacu gashingiye. Haranditse mu Bakorinto ba mbere 15:47, umuntu wa mbere yaturutse mu butaka ari uw'ubutaka nabari, kuko kandi nk'uko twambaye ishusho y'ubutaka niko tuzambara ishusho y'uw'ijuru. Adamu wa mbere niwo muri Edeni wacumuye, Adamu wa kabiri ni Yesu Kristo waje aje gucungura abanyabyaha. Nk'uko twambaye ishusho y'Adamu wa mbere niko tuzambara ishusho y'Adamu wa kabiri. Twifuze kwambara Adamu wa kabiri kuko ari we watsinze, naho Adamu wa mbere yaratsinzwe. Twese amahirwe tuyafite mu kurabuka umusaraba, nk'uko Adamu wa mbere yakijijwe n'ibitambo akizera Yesu umwana w'Imana, akava mu bubata bw'icyaha akaba uw'Imana akijijwe n'amaraso ya Yesu, niko nako bidusabwa kumurangamira no kumurabuka. Imana idufashe aho umunyabyaha yagejejwe n'icyaha, Yesu yaje kwamuvana. Ayo mahirwe aba yacu natwe muri amasaha mu izina rya Yesu, amena. Amena. Reka dushimire umwigisha wacu ku cyigisho cyiza cyane cyatubwiraga yuko twaguzwe ubusa buri wese nahe kugira ngo amenye ibyo akwiye gukora kugira ngo agakiza ke akomeze akabungabunge kandi akomeze akiteho kandi azirikana yuko umukiza wacu yapfuye kubwe, kandi ko gucungurwa kwacu ari umugisha ukomeye kuko ngo ntago byari byoroheye Imana gutanga umwana wayo w'ikinege, kuko urukundo ni rwamuteye kumutanga, kuko ngo kuko yakunze abari mu isi cyane nicyo cyatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizeye wese ye kurimbuka ahubwo ahabwe ubugingo. Rero reka buri wese kubwo igitambo cya Yesu Kristo abyiteho kandi abizirikane, kuko Yesu naza ngo hazabaho gutangara kubiri gukomeye, ngo abanyabyaha bazatangazwa no kubona babuze ijuru ntacyo byabasabaga, ntacyo byasabwaga kugira ngo baribone usibye kuryemera. N'abakiranutsi ngo bazatangazwa no kubona babonye ijuru ntacyo bakoze, kwizera ko tubabariwe. Ariko iyo umaze kwizera, kwizera kwawe kwerekanwa na ya mirimo. Ya mirimo iza ari nka niforme yo imirimo iza ari nka niforme yo kwizera, ariko ntago yo ibarwa nk'umubyizi uba washize kugira ngo uzabone ubugingo buhoraho. Rero niko binanditse mu gitabo cyitwa Abakurambere n'Abahanuzi, ngo twakijijwe no kwizera, ntago dukizwa n'imirimo, ngo ariko kwizera kwerekanwa n'imirimo. Rero buri wese ubwo twaguzwa ubusa kandi tugacungurwa nta n'ifeza dutanze, reka dushimire Imana kubw'itambo yaduhaye mu izina rya Yesu. Reka rero twegere imbere twakire umwigisha wacu wa kabiri. Kubaje nyuma turabakiriye, nabo twasanze turabakiriye, kandi twakire n'umwigisha wacu ugiye guheruka, ni mwene Data cyiza Leonidas. Tumuhaye ikaze rero kubiro ducumura igihe naze asenge akomerezeho n'icyigisho. Kuhagira icyo akenera kwandika abaza ni kuri ya nimero 0788 6853 2250. Aho umwigisha wacu ni karibu, tumuhaye umwanya.
reka tubashimire mwese abifuje kubana natwe muri uyu mugoroba kandi tunabaramutsa mu izina rya Yesu umwami wacu. Nkuko bamaze kubitubwira rero tugiye gukomeza kuganira ijambo ry'Imana. Insanganyamatsiko tugiye kuganirira hamwe iratubwira ngo akamaro k'amagara mazima. Amagara mazima turareba icyo ari cyo, turareba naho akomoka ndetse n'uburyo dushobora gufata neza ubwo butunzi bw'ubuzima Imana yaturagije cyangwa se yatubikije. Mbere y'uko dukomeza rero kuba duteza amatwi uwo mugiye kwigana ni Cyiza Leonidas. Reka dusenge Imana. Ukwiriye ishimwe Data wa twese kubera imbabazi zawe nyinshi uhora utugirira, duhora tuzungukirwa uko bwije n'uko bashakana tuyobora. Duhe imico n'ingeso nk'iza Yesu, uduhe ubwenge buve iwawe mu ijuru, duhe n'imbaraga zo kurangiza inshingano waduhaye muri iyi si. Ku iherezo rya byose uzaducyure mu bwami bwawe. Ngaho twigisha ibyo ushaka, udushoboze kubyitondera kugira ngo bizatugeze ku maherezo meza, tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Imana ishimwe cyane iduhaye aka kanya k'ingenzi ko kwigira hamwe ijambo ryayo. Tuganira ku nsanganyamatsiko itubwira ngo akamaro k'amagara mazima. Amagara mazima se ni iki? Amagara mazima akomoka he? Uko dusomye ijambo ry'Imana ritubwira ko ubuzima ari ubutunzi butagira akagero abenshi batazi. Ndetse iyo dusomye mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi ku rupapuro rwa 549 ikigwa kitubwira ngo Samusoni, usomamo amagambo atubwira ngo ni bake cyane ku isi basobanukiwe ko ubuzima bwiza cyangwa se amagara mazima kubingira akamaro ku isi, byiringiro by'ubugingo buzaza bikomoka ku mirire n'iminywere bagiriye hano mu isi cyangwa se bituruka ku myiteguro y'uburyo bigaburira ibibatunga. Reka rero turebere hamwe ijambo ry'Imana. Ese ubundi amagara mazima akomoka he cyangwa se amagara mazima ni iki? Reka tubaze ijambo ry'Imana mu gitabo cy'imigani mu gice cya gatatu, turahera ku murongo wa 7 ndetse turasoma no ku wa 8. Imigani gatatu umurongo wa 7 n'uwa 8 haratubwira ngo ntiwishime ubwenge bwawe, ujye wubaha Uwiteka kandi uve mu byaha, bizatera umubiri wawe kuba mutaraga ukagira imisokoro mu magufa yawe. Reka tugarukira kuri uwo murongo aba ariho dutekereza. Ndahasubira, umurongo wa 7:8, ntiwishime ubwenge bwawe, ujye wubaha Uwiteka kandi uve mu byaha, bizatera umubiri wawe kuba mutaraga ukagira imisokoro mu magufa yawe, bigatera kurama, bigatera imico myiza ndetse bigatera kugira amagara mazima. Aribyo bavuze ngo ni ukugira umusokoro mu magufa. Umuntu ntagire ubusembwa, ntagire uburibwe, ntakunde kuniha, ntakunde gucika umugongo, ntakunde kunanirwa igihe cyose agenza urugendo, igihe cyose akoze imirimo iremereye, igihe cyose abwiwe amakuru atanejeje, ihindagurika ry'ubuzima bwe ntirishobore kumugeza habi, ahubwo agashobora kubyihanganira, ibyo bigatuma agera ku magara mazima. Ariko cyane batubwiye ko inkomoko yayo ari ukubaha Uwiteka ukava mu byaha. Reka tubaze igitabo cyitwa ngo nitwe dutahiwe, nk'uko nabibabwiye murabisoma ku bafite n'abakurambere n'abahanuzi, murabisoma ku rupapuro rwa 550 na 449. Haratubwira ngo impagarike ishoboye kwihanganira umuruho, intekerezo zishoboye kwihanganira ibibazo, imico myiza izi kubana neza n'abandi, umuntu abiheshwa no kwirinda kudakebakeba, kugizwe no kwibuza ibitemewe n'umubiri, kugira ngo ugire intekerezo nzima zishoboye kwihanganira ibibazo byose uhura nabyo, wambukiranye ingorane n'ibigeragezo byo muri iyi si, ushobore kubana amahoro n'abantu bose,
bikomoka mu kwigaburira neza ibyagenewe umubiri no kwirinda gukoresha iby'umubiri utagenewe. Hepfo harakomeza ngo ukibuza ibitemewe n'umubiri no gukoresha neza iby'umubiri wagenewe. Ibyo turya nkuko nabibabwiye ni bake cyane basobanukiwe ko ibyo turya bifite uruhare rukomeye cyane ku magara mazima yacu, bikagira uruhare rukomeye cyane ku mico myiza yacu, rukagira uruhare rukomeye cyane mu kubingira kamaro mu isi ndetse no kudutegurira umurage wacu w'iteka ryose cyangwa se ubugingo bw'ahazaza. Byose bishingiye ku byo dukora, bishingiye ndetse no ku buryo dufata ubu buzima twahawe nk'intizo. Hari ijambo Yesu yavuze rikomeye, buri wese uhumeka kandi ufite ubwenge n'ubuzima akwiriye gutekereza. Mu gitabo cya Luka mu gice ngira ngo ni cya 16 umurongo wa 12, Luka 16 umurongo wa 12 haranditse hati, Luka igice ni cya 16 umurongo wa 12, reka mpere kuri 11. Niba mutakiranutse mubikijwe ubutunzi bubi, ninde uzababitsa ubutunzi bw'ukuri? Murongo wa 12. Kandi niba mutakiranutse ku by'abandi mubikijwe, ninde uzabaha ibyo mwitegekaho? Aha Yesu yashaka kutwereka neza ko dukuye gukiranuka ku buzima twabikijwe, tugakiranuka ndetse n'ibyo by'abandi twaragijwe. Nibyo by'iteka tugomba kwibaza. Izi ntekerezo impagarike yacu yose tubifite nk'intizo. Ni ibintu bitazahoraho, nanone kandi bifite iherezo kuko bifite n'itangiriro. Ariko nanone uburyo tubifata, uburyo tubicunga, uburyo tubiragira, uburyo tubikoresha, uburyo tubiyobora, uburyo tubiruhura, uburyo tubigaburira, uburyo tubikorera isuku, byose biragenzurwa byitabwaho n'uwabituragije. Niyo mpamvu bavuze ngo utazi gufata neza iby'abandi abikijwe nta uzamuha ibyo yitegekaho. Iby'abandi tubikijwe se ni ibiki? Ibyo twitegekaho se byo ni ibiki? Iyo ushatse kubikurikirana neza, iby'abandi tubikijwe n'uyu mubiri ni intizo. Ubu buzima tubufite nk'intizo, n'uburame bw'amahirwe make kandi nayo y'igihe gito. Ibyo muraza kubisoma mu gitabo cya Yobu, twasoma aya magambo akurikira. Yobu 21 umurongo n'uwa 23, harimo aya magambo nshaka ko tuzirikana kugira ngo tumenye iby'abandi tubikijwe ngo ni ibiki. Yobu 21 umurongo wa 23 haranditse ngo, umwe apfa afite imbaraga nyinshi zishyitse, aguwe neza rwose kandi afite amahoro, ibicuba bye byuzuye amata kandi umusokoro w'amagufa ye uyagirana. Ibyo yarahatunze akabicamo akabisiga akabisigira abatara biruhishye. Ibyiza bombi bakaryamana mu mukungugu, inyo zikabatwikira. Murumva ko nta mukuru w'ikuzimu. Abantu hafi ya bose bajya iyo bahuriye ikuzimu barareshya. Abantu barutanwa bakiri musozi, ndetse umunyarwanda yaciye umugani ngo nta mugabo uruta undi icyo amurusha ntamaramuko. Umuntu arusha undi uko yaramutse uyu munsi, ariko iby'ejo buzacyana cyangwa se iby'umunsi w'ejo uzacyana ntawe ubizi. Niyo mpamvu uyu munsi uko waramutse, umunyamigani yavuze ati ntukiratane iby'ejo kuko utazi icyo munsi uzacyana. Na Yesu arakomeza ati umunsi wose ukwiranye n'ibibi byawo. Hari imitego, hari n'ibishuko Satani agenera buri munsi. Rero birakwiriye ko ntawe ukwiye kubyiratana, ahubwo ukwiye gufata neza ubuzima watijwe cyangwa se waragijwe kugira ngo uzahabwe uburenganzira bwo kugira no guhabwa ibyo witegekaho. Iyo bavuga ibyo witegekaho ni ubugingo bw'iteka utazakwa, utazamburwa. Ngo utazi gufata neza iby'abandi yabikijwe, ari bwo buzima dufite bw'igihe gitoya kandi bw'ububitsanyo cyangwa se bw'ubutirano, wasanga nanone atazabona ubugingo buhoraho bitewe n'uko yafashe nabi ubuzima yatijwe cyangwa yahawe n'Imana. Niyo mpamvu mu gitabo cy'Abakorinto hatubwira ko imibiri yacu ari insengero z'umwuka w'Imana. Niba umwuka w'Imana aba muri twe, ibyo biri mu Bakorinto 6 uhereye kuri uyu murongo wa 10
Na gatanu ntimuzi yuko imibiri yanyu ari ingingo za Kristo. Mbese noneho ntora ingingo za Kristo nkazihindura ingingo za maraya. Kibikabeho. Muzi yuko uwifatanye na maraya ababaye umubiri umwe nawe. Kuko Imana yavuze iti bombi bazaba umubiri umwe. Ariko uwifatanya n'umwami Yesu ababaye umwuka umwe nawe umubiri we. Mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wera uri muri mwe uwo mufite wavuye ku Mana, kandi ntimuri abanyu ngo mwigenge kuko mwaguzwe igiciro. Nuko rero mutume imibiri yanyu ihimbaza Imana. Ibi birashaka kutwereka neza ko ntawahimbariza Imana mu buribwe, ntawahimbariza Imana mu burwayi, ntawahimbariza Imana mu butumbi, ntawahimbariza Imana mu bushonji, ntawahimbariza Imana mu bubabare bw'umubiri cyangwa se mu buribwe bw'impagariki. Ibyo byose kugira ngo uhimbaze Imana nuko umubiri wawe ufata neza, ukawushyira kuri gahunda, ukawugaburira ibikwiriye, ukawukuyakuya, ukawambika neza, ukawukorera isuku, ukawuvura, ukawukingira, ukawukorera ibikwiriye byose. Ibyo bigatuma umubiri wawe uhimbaza Imana. Ijambo guhimbaza ni ugushimira, ndetse n'ibyo dukora bigatuma Imana ihimbazwa cyangwa se igahabwa icyubahiro. Uwo ni wo mugambi, iyo niyo ntego y'amagara mazima Imana yaduhaye. Reka turebe akamaro k'ayo magara mazima. Amagara mazima se ni iki? Ni impagarike nzima ishoboye kwihanganira umunaniro. Ni intekerezo nzima zishoboye kwihanganira ibibazo. Ndetse ni imico myiza ishoboye kubana amahoro cyangwa se kubana neza n'abantu bose. Ngayo amagara mazima. Amagara mazima se avahe, akomoka kuki, aterwa n'iki? Kwari utwumva ko ari ubutunzi bukomeye butagira akagero Imana yaduhaye kandi bw'ingenzi. Muri iki gitabo cy'uburezi bwa Gikristo ku rupapuro rwa 232 haranditse ngo ikigomba kwitabwaho si ibigize igaburo gusa, ahubwo uriza ngo ku magaburo gusa umuntu avuge ngo nkunda ibi, nkunda imboga, nkunda imbuto, nkunda ibikaranze, nkunda ibinyampeke cyangwa nkunda ibimeze bitya, ahubwo icy'ingenzi cyane ni uko buri wese azirikana ibiberanye n'ubuzima bwe cyangwa n'imiterere ye. Ibyo se bishatse kuvuga iki? Iyo dusomye mu gitabo cy'ingabo yo gukingira umuryango wawe, ingabo y'umuryango, ku rupapuro rubanza tuhasanga amagambo atubwira ko hari ibyo kurya byagenewe uruhinja, hakaba ibyo kurya byagenewe inshuke, hakaba ibyo kurya byagenewe ingimbi n'abangavu, hakaba ibyo kurya byagenewe abasore n'inkumi, hari ibyo kurya byagenewe abanyeshuri kugira ngo batsinde kandi bazirikane bamenye gufata mu mutwe cyangwa se kumenya ibikwiranye n'ikigero cye, akamenya indyo yagenewe imiterere ye, impagarike ye, ikigero cye, imyaka afite, ndetse n'ubuzima akeneye kugira. Nk'uko ijambo ry'Imana ribitubwira, ubuzima bw'umuntu wese buri mu biganza bye, uburyo butwara, uburyo buyobora, uburyo bujera, uburyo burinda, uburyo bugaburira, uburyo buhaza, uburyo abukuyakuya, uburyo buvura, byose biri mu biganza by'umuntu. Niyo mpamvu urya wese cyangwa se ukeneye ubuzima bwiza ntabwo akwiriye gutoranya ibyo yamenyereye cyangwa ibyo ararikira cyangwa ibyo akunda, ntabwo abazwa akanwa n'akamenyero, ahubwo abaza icyo ubuzima bukeneye, ibikwiranye n'ubuzima bwe, akaba ari byo abugaburira. Niyo mpamvu bavuze ko nk'uko ijambo ry'Imana ribivuze, ikintu cya mbere cy'ingenzi kigomba kwitabwaho si igaburo gusa umuntu agomba kurya, ahubwo urya ibyo kurya biribwa n'umuntu ukora imirimo y'amaboko, bikwiriye kwirindwa n'abakora imirimo n'abakora imirimo ahanini ikoreshwa ubwonko gusa, cyane cyane abicara bakaba mu biro, bagakoresha intekerezo, bagakora kuri za mashine, bagakoresha ikoranabuhanga. Abo bakeneye cyane biruhura ubwonko n'ibitera ingingo kwihanganira umunaniro, kuko bafata umwanya muremure wo kwicara, maze ingingo ntizinyagambure cyangwa se izishinzwe igogora ntizibone umwanya wo gufatanya n'izindi ngingo ngo zinoze ibyo zishinzwe kunoza no gutunganya mu byo umuntu arya. Niyo mpamvu ibyo kurya bikorwa n'abariya bakarani ingufu, bariya baterura imizigo, bariya bakoresha imbaraga nyinshi,
ntabwo bikwiriye guhabwa birirwa bicaye cyangwa se abakoresha ubwonko uburyo bwo bakabuzwa kuvanga ibitavangwa ibyo bita mauvaise combinaison alimentaire ntabwo abantu bakwiye kuvanga ibyo kurya bitavangwa burya hari ibitaragenewe guhuzwa nko kuvanga imboga n'amatunda nko kuvanga ibinyobwa n'ibyo kurya ibyo byose ntago bikuriye kujyana uko hari cyo biharaho binaniza ingingo zashinzwe kubinoza no kubitunganya niyo mpamvu batubwiye ngo ubu buryo bwo guhuzahuza ibyo kurya nabwo bukwiriye kwitonderwa abakoresha ubwonko cyane n'abakora imirimo y'amaboko n'abakora imirimo yabo biyicariye ntibakwiriye gufata ibyo kurya by'amoko menshi atandukanye kwigaburo rimwe guhuzahuza imirire y'amoko menshi nabyo biri mu bigora ingingo z'abantu nabyo biri mu binaniza igifu bikananiza amara bikananiza ubwonko kandi ziriya ngingo zishinzwe igogora iyo zananiwe bwabwo ntabwo bushobora kwihangana ngo bukomere cyangwa ngo bushikame hakurya ku rupapuro rwa 233 muri iki gitabo cy'uburezi barakomeje bagira bati akamaro ko kurya no kuryama ku masaha adahindagurika nako ntigakwiriye kwirengagizwa akamaro ko kurya no kuryama ku masaha adahindagurika nako ntigakwiriye kwirengagizwa kubera ko umurimo wo kwisana no kwiyubaka by'umubiri ukorwa igihe umuntu aruhuka ni ngombwa ko nanone abantu baryama ku gihe kandi bagasinzira bihagije ariko cyane cyane aburubyiruko noneho rero imperuka nayo yaje yibasiye cyane abo burubyiruko niyo bafite telefone amasaha menshi niyo bataha nijoro bakererewe niyo bakunda kutabona umwanya uhagije wo gusinzira niyo barara ku ikoranabuhanga niyo barara mu tubyiniro niyo barara aho basakuza hari ibisakuza cyane cyane kuma mu mahoteli niba usanga abenshi cyane badafite umwanya uhagije wo gusinzira ya masaha 8 yagenewe umuntu mukuru kugira ngo yasinzira yarangize umugabane munini w'urubyiruko ntago wayabonera umwanya uhagije nibo barara ku masomo nibo barara biyigisha nibo barara ku ikoranabuhanga nibo baba bari muri byinshi babuza gusinzira no kuryama ku gihe ariko aha hatwereka neza ko ibyo bishobora kunaniza ubwenge bwabo cyangwa se ubwo kwisana kwiyubaka kumubiri ukorwa igihe umuntu aruhuka ni ngombwa ko umuntu noneho abantu baryama ku gihe kandi bagasinzira bihagije ariko cyane cyane aburubyiruko uko bishoboka kose tugomba kwirinda kuryana ihubi niba ufite igihe kidahagije cyo kurya fata bikeya bihwanye n'igihe ufite byarushaho kuba byiza cyane kureka kurya aho kugira ngo umiragure udatapfunye ngo ubanze ubinoze ibi nabyo biri mu bigora ingingo zacu ubuzima bwacu bukaba bukeya rikana ndetse abenshi bakarwara indwara zo kwibagirwa bitewe n'uko ubwonko bwabo butaboneka iruhuko bitewe n'uko ubwonko bwabo butagaburirwa ibyabusha gufata mu mutwe no kwibuka bitewe n'uko ubwonko bwabo bushyirwa mu byinshi cyane amasaha yo gusinzira akaba makeya ayo kubukoresha akaba menshi rero amagara mazima ni ingenzi kuburyo adakwiriye kwirengagizwa niho dutegereje kubingira niyo atuma dushobora kubingira akamaro ku isi niyo atuma dushobora kugira imico myiza ni nayo atuma dutegura ubuzima bw'ahazaza ibyo byose tubikomora ku magara mazima amagara mazima se ava mu biki amagara mazima aterwa n'iki iyo ijambo ry'Imana turi kuri kuzirikana iby'ubuzima bukeneye nkuko tubisoma muri iki gitabo ndetse ngo na mbere yuko bubaka ingo ngo bashake bashinge ingo bazibemo bakwiriye kuzirikana ibi bikurikira muri iki gitabo cyitwa urugo rwa Gikristo page 176 kuri isubi ya mbere harimo aya magambo atubwira atya ati page 176 nkurikije umuki Imana yampaye nzi yuko umugabo n'umugore bafite inshingano zo kuba ababwiriza bakaba abaganga bakaba abaforomo bakaba abarezi bakihatira guhuza abana babo n'Imana ndetse
banabizirikiraho bagomba kubigisha kureka kamenyero kose yabwo yagenwe n'Imana no kubigisha gufata neza umubiri wabo wose. Ibi biri mu nshingano zabubaka ingo abagabo n'abagore. Ku rupapuro rwa 83 haratubwira hati buri mukobwa wese wa Eva afite uburenganzira bwo kuronka ubumenyi bushyitse ku birebana n'inshingano zo mu rugo kandi akakira inyigisho zihagije ku byerekeye imirimo y'imuhira. Buri mukobwa wese agomba kuba yarahawe inyigisho zizamubashisha mu gihe azaba ari umugore cyangwa ari umubyeyi kuzuza inshingano zimureba nk'umwamikazi. Nta muntu ukwiye kubyara ngo agire urubyaro atarize kurera, atarize kuvura, atarize gukingira, atarize ndetse no kubarinda. Hano ho harakomeza ngo agomba kuba afite. Hari igihe bihinduka umugabo akaguta mu gatana, hari igihe bihinduka umugabo urupfu rukabatanya, hari igihe bihinduka umugabo agafungwa agakatirwa akamara imyaka myinshi mu gifungo, hari igihe bihinduka umugabo akabikimuga akoze impanuka cyangwa bitewe n'uburwayi, hari igihe bihinduka ibihe bibi bikabatandukanya. Noneho ibyo iyo bihindutse baratubwiye ngo cyangwa se igihe byahinduka umukobwa bakwiye kumenya kuyobora urugo rwe. Abagomba kubasobanukiwe umugore bakwiye kumenya kuyobora urugo rwe, abagomba kubasobanukiwe n'imikorere y'umubiri w'umuntu, akwiye kumenya amahame y'isuku n'isukura, akwiye kumenya ibirebana n'ibyo kurya n'ibyo kunywa n'imyambaro ndemoka ku buryo umuntu yabyiyigishije cyangwa se akabyigishwa akabisobanukirwa mbere yo kurushinga, mbere yo kubaka urugo. Ibi byose ngo byakagombye gusobanuka mbere y'igihe umugabo n'umugore bagiye kurushinga, umusore n'inkumi bagiye kurwubaka, bakaba bagomba gusobanukirwa neza ko ari ngombwa byanga byakunda ko buri wese agomba kuba asobanukiwe neza inshingano afite ku muryango agiye kurera cyangwa se kuyobora. Niyo mpamvu batubwiye ngo bagomba kumenya ko ari abaforomo, bagomba kumenya ko ari abarezi, bagomba kumenya ko ari abaganga, bagomba kumenya ko ari ababwiriza, bakihatira guhuza abana babo n'Imana ndetse banabizirika. Se akamenya akamaro k'amagara mazima mu muryango, na cyane ko kubana neza kw'abagize umuryango, ubuzima bw'umubiri mu muryango, intekerezo nzima mu muryango, kubana amahoro mu muryango, byose biterwa n'ubuzima uwo muryango ufite. Kuko iyo dusomye neza ijambo ry'Imana nkuko igitabo cyarengera ubuzima kibitubwira, kitwereka ko amahoro make mu muryango, umubano muke mu muryango, amacakubiri mu muryango, byose bishobora gutera ubuzima buke abakurikira Kristo. Niyo mpamvu muri iki gitabo cyarengera kugira ngo igituma habaho igihe Imana idakora ibitangaza kubwo kutitegeka, babaho imibereho idahuje n'amategeko agenga ibyaremwe cyangwa se amahame agenga imibereho iboneye. Abandi birengagiza amategeko y'ubuzima mu byo barya n'ibyo banywa n'ibyo bambara cyangwa ibyo bakora mu mirimo. Hari abirengagiza kwirinda mu mirire, hari abirengagiza kwirinda mu minywere, hari abirengagiza kwirinda mu myambarire, hari abirengagiza kwirinda mu mirimo bakora. Akenshi ibyo bibi nibyo ntandaro yo gucika intege. Abo bantu baramutse bongeye kugira amagara mazima, abenshi bakomeza kugomera amategeko y'Imana agenga ibyaremwe hamwe n'amategeko 10 y'Imana. Imana iramutse ikoze igitangaza cyo gukiza bene abo bantu, yaba yoshya abantu gukora ibyaha. Hari aho Imana igera rwose ibitangaza ikabihagarika gukiza kwayo. Niyo mpamvu muzasoma mu gitabo cya Yesaya mu gice cya 59 harimo amagambo uhereye ku murongo wa mbere, haratubwira ngo dore ukuboko k'Uwiteka ntikwaheze ngo ananirwe gukiza, n'ugutwi kwe ntikwapfuye ngo ananirwe kumva, ngo ahubwo ibyaha byanyu ni byo byabatandukanije n'Imana yanyu, kandi gukiranirwa kwanyu ni ko kuyitera kubima amaso ikanga no kubumva. Ibyo nabyo birahagije gutuma hari igihe abantu basenga amasengesho ntasubizwe basabira abarwayi, bitewe n'uko Imana ngo iramutse bakijije yaba yoshya abantu gukora ibyaha, yaba ishyigikiye amafuti yabo. Ahubwo no muri uru rupapuro rwa 2327 haranditse ngo hirya y'uburezi bwo mu muryango,
hirya hirya yishuri hirya y'uburezi bwo mu muryango no ku ishuri abantu bose bagomba guhura n'ishuri rikaze ry'ubuzima bugoye ubwo buzima bugoye nabwo ni ishuri Imana yatugeneye hano ku isi hari amashuri agera kuri 5 Imana yadushyize imbere buri wese ashobora gucamo akavamo avanye mu inararibonye cyo ishuri rya mbere nkuko tubisoma mu ijambo ry'Imana umwana yigiramo ni muhira ishuri rya kabiri ni mu itorero ishuri rya gatatu ni muri leta kwa diregiteri ishuri rya kane ni mibereho mibi ubuzima bugoye nabwo ni isomo ubure kuhavana inararibonye cyo aho hose aba hari amasomo mashya haba hari inararibonye cyo haba hari ukwicuza gushya haba hari ugusobanukirwa gushya ugenda uvana mu kikubayeho cyose ukakura mu inararibonye ishobora kukuyobora cyangwa kugukosora cyangwa kuguhindurira amateka cyangwa se kukwigisha indi mibereho idasanzwe kugira ngo usohoke mu isi uri inararibonye ufite inararibonye ihagije kuko tutahawe kuba mu isi turi abanenganenzi cyangwa ngo twizere Yesu gusanga ahubwo no kubabazwa kubwe ubwenge ni ikigisho kigomba gusobanukirwa neza buri mwana na buri musore nibyo kuri ko Imana idukunda kandi ko ikorera kutuzanira umunezero kandi ko iyo amategeko yayo aza kuba yarumviwe ntituba twaramenye umubabaro ariko kandi nukuri ko muri iyi si imibabaro ibyago n'ingorane bigera kuri buri wese kubw'ingaruka z'icyaha rero niyo icyaha gikwiye kwirindwa na buri wese kuko gituma n'Imana yirengagiza kudukiza cyangwa se kutuvura iyo ibonye twinangiriye mu cyaha n'amasengesho dusabira abarwayi hari igihe idashobora kuyasubiza maze hakabaho igihe Imana idakora ibitangaza si uko iba yananiwe ngo kukuboko kwayo kube kwananiwe gukiza cyangwa ngo ugutwi kwayo kunanirwe kumva ahubwo gukiranirwa kujya gutandukanya abantu n'Imana ibyaha by'abantu binangiriye mu byaha bikayitera kubima amaso ikanga no kumva tuti rero bavandimwe niyo mpamvu batubwiye mu migani ngo yuva mu byaha ukora ibyiza ubaho witeka kandi uko ureka ibyaha ngo bizatera umubiri wawe kuba mutaraga ndeka turebe ku byafasha abantu kugira ngo bashobore gufata mu mutwe no kwibuka ndetse turebe n'amategeko agenga abo bantu bashaka kujya bafata mu mutwe kandi bakibuka maze bakazirikana ibyo biga bagafata mu mutwe ibyo bumva kandi bigatera impagarike yabo guhora ari nzima kuko ngo ibintu bitera kurama kandi bigatera ubuzima bwiza ni ibintu bigera kuri bine bigaragaza koko ko umuntu afite amagara mazima bikagaragaza ko umuntu afite ubuzima bwuzuye ni ibintu bigera kuri bine icya mbere ni ugukunda kwishima ugakera abandi ukabishimira ukabaneze ngo bibaye byiza umuntu yajya aseka nibura 15 ku munsi inshuro 15 ku munsi ariko hari nabo usanga bahora bijimye bagahora bahinduka nk'ibihe bagasa n'ubwire bw'iriye umuhanya ibyo nabyo biri mu byanduza amaraso biri mu bintu biyangiza biri mu bitera indwara uko kudacya uko kutishima uko kutanezererwa biri mu bituma imyanda za infectious ikomeza kwibera mu maraso umuntu akajya ahorana umuriro udashira umuntu akajya ahorana appetit nkeya umuntu akajya ahorana isesemi agahorana ikizibakanwa bitewe no kutishima bitewe n'amaraso ye ahora yanduye nanone uko gukunda burya muzabikurikirane umuntu wese ugushekeje ngo abakogereje amaraso nkugumamo maze wakwibikamo ibyo bitekerezo bibi imyanda ntive mu mubiri umunezero ugakomeza kuba muke maze bigatuma amaraso yawe akomeza kubamo ubwandure rero ikimenyetso cya mbere kiranga ko umuntu ari muzima afite amagara mazima yuzuye cyangwa se umusaruro dukomora mu kugira amagara mazima icya mbere ni ukurangwa no gukunda kwishima gukera abandi gucya mu maso gukunda guseka icya kabiri ibyo ni nabyo muzasoma mu gitabo cya Yobu mu gice ngira ngo ni icya mu gitabo cya Yobu kamumve icyatumaga ashobora kwihangana agashobora kugira ubuzima bwiza agashobora kubana neza n'abandi ibyo biri muri Yobu igice cya 20 ngo reka mpere 23 kandi bantegerezaga nk'imvura bakasama nk'abasamira imvura y'itumba
niyo twahuzaga urugwiro nabo nseka ntibakundaga kubyemera kandi ntabwo bahinduraga umucyo mu maso hanjye nakundaga kujya mu nzira yabo nkababera umutware nkabamerera nk'umwami mu ngabo ze nkamera nk'umuhumuriza w'ababoroga iyo umuntu ahora keye burya ugusekeye abakugujije nawe mwitura kumusekera naho ukurakariye nawe abakwinditse naho ukamwitura kumwijimira no kutamwishimira no kudaseka rero ikimenyezo cya mbere kiranga ko umuntu afite ubuzima bwuzuye ni ugukunda kwishima ndetse no guseka ikimenyetso cya kabiri ni ukurya udatoranya ibyo Imana yemera ko ibyo kurya byagenewe kuribwa ntihugire ibyo ibikunanira kubera ubuzima bubi bimwe bamwe bakunda kuvuga ngo hari ibyo kurya bitera indwara ngo hari abaterwa ikirungurira ngo n'ibijumba ngo hari abaterwa igifungo n'ibigori ngo cyangwa se impungure burya nta byo kurya bitera indwara ahubwo ingingo zirwaye zijya zihangana n'ibyo kurya zikabinanirwa maze ubuzahare n'uburibwe bugakangurwa n'ibyo biryo byakanguye ubwo buribwe cyangwa se ingingo zananiwe gukora no gutunganya ngibyo nta byo kurya bitera indwara iyo ababyateraga indwara uwabiriyeho wese yarwara ahubwo kurya nabi byatera indwara kurya ibidahagije reka turaza kubyumva mu kanya gato ubwo tugiye kugana ku musozo turya bikakugwa neza udatoranije hari abatarya ibiryoherera kubera inzoka za mibe cyangwa se kubera uburwayi bw'inzoka hari abatarya ibyoroshye kubera ingingo zabo zazahajwe no gukoreshwa uruhato hari abatarya ibikomeye kubera ingingo zabo zanarijwe no kurya no gukora ubutaruhuka hari abatarya buri wese afite ibyananirwa bitewe n'ubuzima bubi ariko ntabwo ari byo biba byamubereye bibi ahubwo ubuzima bubi ntibujya bushobora kwihanganira kurya byose noneho icya gatatu kiranga ubuzima bwiza ni ukwituma buri munsi buri wese utitu utajya kuri wese buri munsi ntakore iyo suku iyo gusohora imyanda mu mubiri buri munsi reka nkubwire ko atitumye umuntu wese umara iminsi atajya kuri wese byanga byakunda bitewe no kubura fibre zihagije z'ururenda rwo mumara birahagije gutuma ashobora kurwara za hemoroide birahagije gutuma ashobora kurwara umugongo birahagije gutuma imyanda imugumamo indwara akajya afatwa n'indwara ubusabusa birahagije gutuma arwara indwara yo kwishimagura umubiri wose iyo agiye muri dusha agiye koga birahagije gutuma agira uburibwe bwiyadukiza ndetse no kugira uturwara tumwe na tumwe duterwa n'impyiko z'inyantege nke zidashobora kwikuramo imyanda noneho ibyo bigatuma za infection zihera mu mubiri ibyo nabyo biri mu bitera uburwayi kutituma buri munsi nibi ahubwo kigaburira ariko imyanda idasohoka ibyo nabyo bifite ingaruka ku buzima ndetse kwituma buri munsi nacyo ni ikimenyetso cy'amagara mazima kandi vuba noneho icya kane ni ugusinzira neza gusinzira neza ubundi bitotsi bigira ibice bitatu hari igice cya mbere cyo kuruhura umubiri n'impagarike hari igice cya kabiri cyo kujyana intungamubiri aho zagenewe hari igice cya gatatu cyo kwibuka inshingano cyangwa se ibyo waraye usubitse maze icyo kigatuma ushobora gukanguka wamaze gufata umwanzuro mwiza w'ibyo wasize usubitse cyangwa se ibyo cyangwa se udafite ubuzima bubi cyangwa se utari muri koma iyo akangutse agomba gutekereza ibintu bine byanga byakunda bwa mbere iyo ukangutse ufite ibitekerezo bizima cyangwa wasinzira uri umuntu muzima utarwaye kandi utari ikimuga cyangwa utapfuye cyangwa utasaze icya mbere utekereza ni ukwibaza aho ijoro rigeze iyo ukangutse nijoro icya kabiri iyo ukangutse nijoro ni ukwibaza niba ushobora guhaguruka ukajya kwibohora cyangwa niba atari ngombwa icya gatatu iyo ukangutse nijoro icya gatatu utekereza ni ukwibaza niba ari ngombwa guhindukira cyangwa niba ari bukomeze kuryamira uruhande waryamiye icya kane iyo ukangutse nijoro ni ukwibuka zirikana niba ufite intekerezo nzima wasinziriye neza kandi uri muzima noneho muri uko gusinzira ni nayo mpamvu umuntu akwiye gusinzira neza bihagije kandi akaryama ku gihe kugira ngo aze gukanguka afite intekerezo ziruhutse adafite isindwe nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga kimwe n'uko ijambo ry'Imana ritubwira ko abakunda kwigaburira nijoro babikuramo indwara bakabikuramo uburibwe bakabivanamo n'uburakari umuntu akavuka n'isindwe akavuga nabi nk'umusinzi kandi atanyoye ahubwo yasinze kuryama akererewe cyangwa kuryamana ibyo kurya ibyo muzabisoma mu gitabo cy'umubwiriza mu gice ngirango nacya muhereye mu gice cya gatanu ku murongo wa 16 muzahasanga ayo magambo imibiri yacu tukayifata neza kugira ngo
icya mbere tugire ubuzima bwadushoboza tugire ubuzima bwadushoboza gukunda kwishima tugire ubuzima bikatuma twishimira abandi tugire ubuzima bwadushoboza kurya tudatoranya ibikwiriye kuribwa by'ingenzi cyangwa se kurya tutagubwa nabi n'ibyo turya icya gatatu dushobore kwituma neza buri munsi kandi vuba kugira ngo tutazavurirwa kure cyangwa mu bitaro bihenze ndetse no gukunda gusinzira neza kugira ngo impagarike yacu ihore ifite umutekano rero bavandimwe ku bantu bakunda kwibagirwa bananirwa gufata ku mutwe no kwibuka hari icyo nshaka kubibutsa nkuko byanditse mu gitabo muri aka gatabo kitwa nitwe dutahiwe k'ingano z'abasore za 2018 muri aka gatabo ni ku rupapuro rwa 92 na 93 abashaka gufata mu mutwe no kwibuka hari ibintu bigera kuri 4 amategeko abagenga agera kuri 4 kugira ngo bashobore kugera kuri iyo ntego icya mbere umuntu wese ushaka gufata mu mutwe no kwibuka arasabwa gusinzira neza kandi ku gihe amasaha 8 guhera saa 3 za nijoro kugeza saa 11 za mu gitondo ibyo bitotsi bishobora gutuma ubwonko bwawe bubonikira ubuko gihagije memory zawe zigahora zifata kandi zizirikana ndetse zigamenya no karbone zawe z'ubwonko zigakomeza kwakira no kwandika ibyo ushaka kuzirikana no kwikunda kwibagirwa gukunda kwikanga gukunda kugira ubuzima bubi kurya ntibibayoboke ndetse no kutagira gahunda mu buzima bwabo noneho icya kabiri mu mategeko agenga abashaka gufata mu mutwe no kwibuka no kunywa amazi bihagije iyo bavuze kunywa amazi bihagije ntabwo ari ukunywa kwirirwa uyanywa cyangwa ngo unywe amenshi cyarimwe ahubwo ni ukuyanywa nk'uko byagenwe inshuro eshatu ku munsi ugafata nibura amaritiro hagati y'amaritiro 3 na 2 n'igice ku munsi ubwo nibwo ubunyoye amazi bihagije bihagije se ni ryari na ryari hari abakunda kuyanywa mu gitondo gusa bakabiharanira ariko ku manywa ntibayanywe ndetse na nimugoroba ntibayanywe nyamara nk'uko aho umuntu akorera abanza kuhakubura mu nzu bakabanza gukoropa muri za biro bakabanza kuhakorera isuku ahawe n'Imana rw'amenyo n'uruganda rw'igifu izo nganda zombi Imana yashyize mu muntu ngo zijye zitunganya ibyo umuntu yakira n'ibyarya bishobora kumubeshaho zikwiriye guhora zikorerwa isuku hakoreshejwe kunywa amazi hakoreshejwe koga hakoreshejwe no kuborosa ayo menyo kugira ngo imyanda yo mu menyo itazadutera indwara z'impyiko noneho kunywa amazi bihagije ni ukuyanywa mu gitondo ni ukuyanywa saa 6 ndetse n'ikigoroba birahagije ko wanywa igice cya litiro mu gitondo ukanywa igice cya litiro saa 6 cyangwa se ku manywa ukanywa igice cya litiro nimugoroba mbere yo kurya kugira ngo nibura ku munsi bwira ukoresheje litiro imwe n'igice cyangwa se byaba byiza ugakoresha litiro 2 iyo ibyo utabikoze umunsi hari igihe bujya kwira ufite nanone nayo mazi ugenda ukitekera mu mutwe ubwenge bukagwa ikinya cyangwa se bugacurama aho kugira ngo ubwire ufite litiro y'amazi wanyoye y'isuku ubukira ufite litiro y'ubugoryi n'ubwenge batakaje noneho aha ingingo ya 3 yatuma nanone umuntu afata mu mutwe kandi akibuka ni ukurya bike nijoro ni ngombwa ko nimugoroba hari abantu benshi birirwa batariye ku manywa ariko akirirwa n'imihigo avuga ati aho nza guhurira nabyo aho mbibonera maze kuko aba yabikoreye kenshi ku manywa ndetse abenshi iyo wungutse iyo batahombye ntibarya ntibanywa ntibabona n'umwanya abenshi cyane ari abakora mu mihanda bashaka amafaranga ari abakora mu masoko ari n'abakora n'ahandi noneho bagashaka gukuramo esheke y'igihe batakaje batariye igifu kikarara kikoreye imitwaro idaterwa cyangwa kidashoboye bitewe no kwigaburira ibirenze urugero nijoro maze kikagwa agacuho bakarya bakarenza mbiga bakarara baturishwami bakararana ubutumbi n'utatumbye akarara aremerewe urwo ruboho akaba ari rwarara hagatiye maze ubwonko bukarara bucuza umwijima bitewe no kutabona ikiruhuko niho benshi usanga barara baratuguzwa bakarara bavuga guzwa kugira ngo nukwerekwa bakarara bavuga indimi n'ibindi bitazwi bitabaho ku isi bitewe n'iyo mirire yaremereje ubwonko bw'umuntu rero nshuti bavandimwe dukwiye gufata neza ubuzima bwacu umuti noneho rero kubakunda kwibagirwa cyangwa se hirya goroba na avoka imwe ukanywa igikoma cy'uburo
ndetse ugikoresheje mu masaha y'akare nka saa 10 washyiramo n'ikiyiko cya breba kuko idakoreshwa nijoro maze ibyo ukajyukunda kubirarira byonyine nibura gatatu mu cyumweru bishobora gufasha ubwonko bwawe kwibuka no kuzirikana bishobora kuruhura impagarike yawe bishobora kuvugurura ingingo zawe zinanizwa kandi bishobora no gutuma ubuzima bwawe bukomeza kurushaho gutera imbere no kumererwa neza rero bavandimwe niyo mpamvu washatse kugira ngo nanone muzirikane ibyo iyo ubwonko butaruhutse iyo ubwonko butasinziriye neza iyo ubwonko butabonye ibitotsi bihagije nanone biri mu bibangamira ikirutahiwe page ya 91 ndetse na page ya 92 baravuze ngo bituma umuntu atagira amakenga akavuga ahubutse agatekereza ahubutse n'ibyo akora akabikora abizambye cyangwa nabyo ahubutse icya kabiri ubwonko butaruhutse umuntu akunda kwibagirwa icya gatatu iyo butaruhutse umuntu akwiheba no kwikanga ubusabusa akunda kwiheba kandi akajya yikanga ubusabusa icya nyuma ni ukunanirwa guhuza ibyo ushinzwe cyangwa se ibyo wiyemeje tudatinzaho rero hari icyo ngira ngo mbibutse iyo butaruhutse nanone bituma umuntu ananirwa kwituma neza kandi vuba bigatera indwara z'impatwe hakaziramo za hemoroide hemoroide ni indwara ikomeye cyane ni indwara ifata mu iherezo ry'amara manini ikarangwa n'intege nke igatera utubyimba mu rwitumira benshi bavuga ngo barwaye utwo tuntu twitwa karizo ni imitsiba yabyimbye iyo mu nzira zo kwituma zisohora umwanda iyi ndwara rero ishobora no guterwa n'impamvu zinyuranye nk'inzoka ya mibe bitewe no gufunga umuntu ntiyitume nabyo bishobora gutuma iyo mitsi byimba kubwo guhora umuntu ahera ashaka kwituma nanone akamenyero ko kurya ibidahagije nabyo bishobora gutuma umuntu agahora rya ntahage agahora rya duke agahora yihe yiremba yiha ibitamuhagije yisondeka ibyo bishobora gutuma urwara imoroide kurya foromaje nabyo bitera kurwara imoroide bitewe n'umunyu mwinshi wasomire uyibamo nanone kurya umunyu mwiko bakarwara imoroide kubera impatwe gukoresha amata n'ibikomoka ku ifarini ari amafu anogerejwe nabyo bitera imoroide kutanywa amazi bihagije kwirengagiza kurya imboga ndetse no kurya ibyo kurya bikennye muri fibre umuntu ashobora kurwara impatwe kubera iyo mpamvu umuti rero w'iyo ndwara ari nawo turangirijeho ni ugufata pome imwe na karoti imwe na tungurusumu duheke dutatu ukabikatira hamwe wamara kubikeka neza ukabifatanya n'igaburo rya nimugoroba buri mugoroba ukabikora iminsi 7 wekurikiranije kuwo imoroide yamaze kurembya cyane biba bigusaba ko ushaka igisura gisura kiriya kiribwa bita ikinyamugezi cyangwa agacoma mu giswahili ukagisekura cyamara kunoga cyuzuye amashyi ugashyiramo litiro y'ondo akaye nimugoroba ubikora iminsi 4 gusa imoroide ikaba imaze gusubiraho cyangwa se ya mitsi yabyimbye ikabyimbuka urura rukongera rukifunga neza rugasubira mu mwanya warwo iyo rwamaze kuzaho ibisebe biragusaba ngo uje wicara mu maritiro 4 y'amazi watogoshejemo sipure zuzu y'amashyi cyangwa se ibiyiko bibiri bya rumari maze numara kuva muri ayo mazi y'akazu yazi watogoshejemo ibyo usigeho amavuta ya erayo cyangwa se usigeho amavuta y'amagaja ava mu bibonobono cyangwa se usigeho amavuta y'amamesa uyavanze n'udukatsi waseye twa tungurusumu duheze maze ukabisigaho neza ariko tungurusumu ntiziharyamire ngo zihabe nyinshi Imana iragufasha kandi reka umwuka wera akomeze gufasha imitima yanyu ashimangire ukuri mwumvise muri iyo mitima ijambo ryayo nk'umutware wanyu rizabahesha ubugingo kandi bikeya mwumvise Imana ibahere mu mugisha rero isomo risoza turarisoma muri Matayo mu gice cya 24 kuri uyu murongo twari turi kureba amagara mazima n'akamaro kayo Matayo 24 kuri uyu murongo wa 43 ndetse na 44 niho tujya gusozereza iri jambo twaganiriraga hamwe ritubwira ngo amagara mazima tuharanditse ngo nuko mwe maso uko mutazi umunsi umwami wanyu azazaho ariko ibi byo mubimenye yaba nyirurugo yaramenye igicuku umujura azaziramo yabaye maso ntiyamukundira gucukura inzu ye nyirurugo ni wowe umujura udusahura akadukuramo ijambo ry'Imana ni Satani rero ni wowe ukwiye kurinda ukarinda ibisigaye kugira ngo ubuzima buke usigaranye bufate neza
kuko ari by'abandi twabikijwe maze uzabashe guhabwa ubugingo wigengaho bw'iteka ryose. Nuko namwe mwitegure kuko giye mudatekereza ari cy'umwana w'umuntu azaziramo. Imana ihabwa n'undi kandi idushoboze kububungabunga no kubugaburira ibikwiriye kugira ngo buhinduke ubwo guhesha Imana icyubahiro, ubwo kubera abandi ingirakamaro, budutere imico myiza yo kumenya kubana neza n'abandi, kandi bizatugeze no kubugingo bw'iteka mu izina rya Yesu Mwami wacu. Amen. Nena reka dushimire umwigisha wacu wa geragezaga kutwerekana none ko amagara yacu afite akamaro kandi koko afite akamaro kuko nibyanditswe byera ntago bishobora kujya mu mibiri rwaye ngo maze ibashe kumuri iki kigisha maze kutwigisha kijyanye n'ubuzima. Reka dushimire Imana ko yadushakiye uburyo bwose bushoboka bwatuma ubuzima bwacu bwa bugingo uba mu mutima bw'aba n'umubiri kugira ngo buri wese abashe kunguka tube bazima mu by'amagara mazima kandi tube bazima mu by'umwuka. Rero arakoze cyane ndetse yatuvuye ntago yavuze indwara gusa. Imana ishimirwe ibyiza itugeneye muri uyu mugoroba. Turabashimiye mwese rero mwebwe mwabanye natwe mukaba mugeje amasaha mugikurikiye haba kuri Radio Rise ndetse no kuri YouTube. Mwese turabashimiye cyane, Imana ibahe umugisha. Reka turebe niba hari ubutumwa mwanditse maze za mu gitondo turakomereza hamwe twumva ijambo ry'Imana ubwaho ni ku masaha yo mu Rwanda. Uyanditse ati mwiriwe neza bigisha barakoze, Imana ibahe umugisha. Ari kuvuga ati nta kibona ibyigwa byigisho rwose mu minsi iri imbere bigiye kujya biboneka, ntabwo twabyirengagije na gato. Uyati mwiriwe abigisha barakoze cyane, none se Imana itakubabariye ngo igukize indwara yagukize icyaha? Ndabaza umwigisha wa kabiri munaturangire umutuvura umwijima hepatite B. Reka umwigisha aze asubize iki kibazo kandi atange n'uyu muti. Ari kuvuga ati se Imana itagukijije indwara yakwemera kugukiza icyaha? Ati kandi muturangire umuti. Murakoze kubaza. Nk'uko ijambo ry'Imana twasomye ryatubwiye mu gitabo cya Yesaya 59, haratubwira ngo dore ukuboko k'Uwiteka ntikwaheze ngo ananirwe gukiza, n'ugutwi kwe ntikwapfuye ngo ananirwe kumva, ahubwo gukiranirwa kwanyu niko kwabatandukanije n'Imana yanyu, kandi n'ibyaha byanyu nibyo biyitera kubima amaso ikanga no kumva. Aha hari kutwereka neza ko nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga, ibabarira uwushaka ikanangira umutima w'uwushaka. Cya Kristo abantu benshi bizeraga nibo bakizwaga nawe, ariko ngo abatarizeye hariho benshi cyane bari mu birorero yanyuragamo naho yakoreraga, ariko kuko kutizera no kutiringira Imana agakiza ka Yesu ntacyo kabamariye. Imibiri yabo yasigaye irwaye kandi umukiza yarakijije benshi bareba. Abari iwe na ya nzoka na za nzoka zo mu butayu kubera ibihano by'ibyaha bari bakoze, Imana yabagiriye imbabazi bw'inzoka zamukomerekeje. Ariko hariho abanegirije birengagiza kuzire kureba. Abo rero bahumiriza amaso yabo nibo twavuze. Imbabazi z'Imana niyo zishatse kubakorera, ntabwo bareba ibyo zabakoreye ngo ahubwo ni Imana ibakijije. Baba babonye umwanya wo gukomeza kurwanya ubuzima bwabo no gukora ibyaha byinshi ngo ubwo Imana ibahaye umudendezo wo gukomeza kwikorera ibyo bishakiye. Ngiyi impamvu hari igihe Imana idakora ibitangaza byo kubakiza atari uko yanze kubakiza ibyaha, ahubwo ari uko inzira zose zabakiza Imana yazikoresheje zikarangira badakijijwe. Niyo mpamvu byanditse muri Yeremiya ngo igihe kirarangiye iki kirashize, isarura rirarangiye iki kirashize kandi tudakijijwe. Kubera iki? Kuko isarura nibwiriza butumwa yuko bakoze ibyaha ku munsi w'imperuka niba tuzahanwa, ahubwo bazahanirwa yuko bahawe imbabazi nazo bakazanga. Aho reka twe kuhatinda, numva byumvikana
byo gukiza kw'Imana yageretseho n'imbabazi ariko hari n'abazirengagiza rero ntabwo ikiza ku ngufu ahubwo ushaka gukira wese azakizwa kandi uwirengagiza agakiza katanzwe nawe azabihanirwa reka rero tubabwire ku muti uvura hepatite B ndetse n'uwa hepatite C hari n'abagira hepatite virale cyangwa se virusi za hepatite nyine bitewe n'uko baba bafite za infection cyangwa se na virusi z'imyanda ziba ziri mu maraso maze tubabwire imiti yakoza ayo maraso kugira ngo habeho gukira iyo ufashe ifu y'amakara ku kiyiko ugashyira mu kirahuri cy'amashyiramo ikiyiko cy'ubuki n'icy'amavuta ya herayo ukanywa icyo kirahuri cyangwa ku gatasi mu gitondo na nimugoroba byoza amaraso kandi bikica virusi z'imyanda yo mu maraso maze hepatite zikagenda zihinduka maze abasirikare b'umubiri cyangwa se abafasha umubiri kwirwanaho bakiyongera ndasubiramo ikiyiko kimwe kifu ya makara y'intusi kukishyira mu gatasi k'amazi y'akazu yaze cyangwa mu kirahure ugacamo kabiri ndimo ukayikamuriramo ukayungurura ayo mazi ugashyiramo ikiyiko cy'ubuki n'icy'amavuta ya erayo maze ukanywa ako gatasi mu gitondo na nimugoroba ukabikora iminsi 9 n'indimu ugashyiraho ibiyiko bibiri by'amavuta y'igihwagari ugashyiraho akayiko gato ya kubuki niba ari nta muvuduko uwo muntu afite cyangwa se isukari nyinshi birahagije kubirya kane mu cyumweru ku muntu utarembye akabikora ukwezi cyangwa kubirya buri gitondo iminsi 7 ku muntu urembye icyanyuma ni ugusekura igisura cyuzuye amashyi cyamara kunoga ugashyiramo litiro y'amazi ugakamura ukayungurura ukajyunywa agace k'ikirahuri mu gitondo akandi nimugoroba ukabikora iminsi 4 buri cyumweru mu gihe cy'ukwezi ibyo nabyo birahagije kuvura iyo hepatite B mu gukomeza kubanywa imyanda cyangwa kuremererwa nk'amasukari umunyu amavuta keretse amavuta yerayo yaba yemererwa cyangwa ibihagari ko ari imiti yoza umwijima cyangwa yawufasha noneho ibyo nabyo biri mu bifasha umuntu ndetse no kwirinda kwicara amasaha menshi nijoro ahubwo ukaryama ku gihe kugira ngo umwijima nawe ubone ikiruhuko murakoze mwuka wera wumvisha ibiruseho mu izina rya reka dusome n'iki ngiki gisorezeho n'icyo dusorezaho yanditse ati mwiriwe mukomere reka dushimire Imana yemeye ko twiga iby'ubuzima bitugirira umumaro ariko mfite ikibazo nubwo bitigishijwe uyu munsi mfashe rero nibyo nakoresha murakoze yitwa Eme haba umugisha ari muri Kongo murakoze cyane Eme kubaza burya ngo umuntu akura atabaza agasaza atamenye rero kwishimagura kenshi twanabivuze ahubwo buryo twize ko iyo umuntu adasinzira bihagije ngo abone ibitotsi bihagije akagira ibitotsi bicikagurika akaryama kererewe cyangwa akabyuka kare atarangije ibitotsi bishobora gutuma imyanda yo mu maraso idashiramo kagiramo za infection zituma yishimagura nanone hari igihe biterwa n'inzoka ya amibe nayo ikamwanduriza amaraso cyangwa kagira amaraso akennye nabyo bitera kwishimagura nanone bishobora guterwa no kurya umunyu iyo myanda yihutanye n'amaraso ikayanduza yagira mu mubiri kamurya kuko imyanda iryana mu mubiri nk'uko ingese iry'icyuma noneho bigatuma igihe cyose abaye nkuwoza amazi akonje kuko amazi akonje akangura imitsi yumva noneho bigatuma ya mitsi ishaka kwirwanaho imyanda yari irimo igasa n'ikanguwe maze bigatera kwishimagura umuti rero ni uko ufata ifu ya soya ikaranze soya buriya ni nziza cyane ni antibiotike yoza n'amaraso no kuri wa wundi urwara umwijima hepatite agiye anywa amata ya soya rwose nayo ni inshuti y'umwijima bituma imyanda isohokamo vuba bitewe n'ubudahangarwa buri muri ayo mata ya soya noneho iyo ufashe ikiyiko cy'ifu ya soya ikaranze ukagishyira anywa icyo gikoma igice cya litiro ashyizemo ikiyiko kimwe cy'ubu cy'ifu ya soya ikaranze buri munsi akabikora iminsi 7 cyangwa se byaba ngombwa akabikora iminsi 10 ashyizemo n'ikiyiko cya breba birahagije ko kwishimagura bihita bishira ubushyuhe bukiyongera maze amaraso akoga imyanda irimo ikavamo iyo fu kandi yayishyira no mu byo kurya bihiye biri ku isahani ikiyiko kimwe cyangwa bibiri mu mboga mu isosi n'ahandi nabyo bikoza amaraso ye kwishimagura bigashira
none akajya yirinda koga umubiri wose amaze kurya kuko bituma amaraso yirukankira mu mitsi atogejwe nanone akirinda umunyu mwinshi cyangwa mubisi ubundi iyo bidakize avura inzoka akabona agakira neza reka umwuka wera wumvisha biruseho mu izina rya Yesu akoze ku byisubizo byiza duhaye ndetse n'ababajije barakoze Imana ibahe umugisha kandi twizere ko mu gihe cyo gusubiza bari bateze amatwi Imana ibahe umugisha kuri YouTube namwe mwadukurikiye muri benshi barimo tuyizere Emmanuel Kizipieri dusenga Imana wiri nibizi Sumayeri rw'ubusisi Pacific Uwikuze David Pacifique Fisi Patrick Haruna Nzabona Impa Sylvie Mugeni Nsengiyumva Bonaventure Enoki Ryangezi Pascal Kanakuze Niyonkuru Yves Alphonse Rafiki mwese turabashimiye cyane mwadukurikiye Imana ibahe umugisha mwanatanze za mena Imana ibahe umugisha ya Afurika mwese turabakire namwe mu izina rya Yesu n'Imana ibahe umugisha rero tugeze mu masaha yo gusoza kandi tubararika mu gitondo saa 11 turaba turi kumwe n'ubundi mu cyigisho tunabararike kiraba ari cy'ubuzima nanone kugira ngo turusheho kubungabunga amagara yacu kugira ngo iby'umwuka bijye bibona naho bifata kuko iyo umuntu ari muzima no kumva arumva no kuba harubaha no gufata arafata reka Imana iduhe amahirwe ibiduhaye tuyabyaza umusaruro mu izina rya Yesu tugiye gusoza n'indirimbo y'ijana na 20 ngesho nyuma y'iyi ndirimbo dufatanye kuyiririmba aho muri hirya no hino aho muri kutwumvira kuko izuba rituvira rikarabagirana ni nk'umucyo mw'ijuru wansabye mu mutima wawukuye mw'ibyamanjwe utanga zibihishwe kuko mu mutima wanje wahatu yumukiza mbega umucyo wagatangaza wansabye ye nk'umucyo nataye agahinda kose nabwo nkitayeho kukunyambika amahoro ameze umwitero werekeje umutima ndakwishimiye cyane nzagezwa iwawe mw'ijuru na rwa rukundo rwawe mbega umucyo wagatangaza wansabye mu mutima ineza yumva warancunguye nduwawu ko ndi kose nyemerera nguhimbaze ubera umucyo waka werekeje umutima ndakwishimiye cyane nzagezwa iwawe mu ijuru na rwa rukundo rwawe mbega umucyo wagatangaza wansabye mu mutima ineza y'umwami Yesu yambereye turagushimye data wa twese kugira neza kwawe kwabanye natwe waturinze mu masaha atambutse waduhaye uburame uduhaye kwiga ijambo ryawe utwibukije inzira yo gukizwa ibyaha uduhaye n'inzira yo gukiza indwara byose wabidutegura izina ryawe rihabwa icyubahiro uduhaye kumva no kumvira uduhaye gushyira mu bikorwa ubane na buri wese uduhe imyiteguro myiza ubuzima turimo tegura uburyo tuzaboneka mu maso yawe ibidufitiye umumaro muri rusange ibyadukiriza imibiri n'imitima ibyazadusha ubugingo buhoraho biri mu maboko yawe iteguye kubiduha natwe duhe